ducagaguye imbaraga z'umuvumo wo kutubaka ducagaguye imbaraga z'umuvumo w'icyaniro gituruka muri izo mbaraga z'imyuka mibi n'izina rya Yesu Kristo ducagaguye imbaraga zituma abantu bagira abagabo bo mu ndaro baryama bakajya barota basambana izo mbaraga tutegesire nazo turazicagaguye nazo tuzimbuye ku bwoko bwawe n'izina rya Yesu Kristo n'izina rifite imbaraga ducagaguye imbaraga umuntu wese asenya irya umukozi w'Imana ubutabizi rero Bibiliya ivuga ngo ubutabizi ni ikosa ahubwo Imana kubabarira yatinya daimoni se ubupfumu ni imigenzo gakondo ijyana no kubandwa no guterekera ndetse no kuraguza turashima Imana kubera ko njye nabwiye ko navutse mu muryango urimo abarozi twari dufite abarozi bavuka mu gisekuru bavuka nko ku mugabo umwe ariko urwo rugo rwose ruroga akivugaho data jesire foregro kwa data dufite ubutware tubaye ikaze inshuti za Nkunda Gospel mwese mudukurikira umunsi ku munsi kuri kamera za Nkunda Gospel turi kumwe n'abakozi b'Imana batandukanye harimo wenda bo mumenyereye tujya dutumira hano kuri Nkunda Gospel ariko harimo wenda cyane cyane mama ntara ku ruhande bose bagiye kugenda bibwira ubundi nyuma yaho tuze tuvugana ku nsanganyamatsiko tugiye kuvugaho muri kino kiganiro cyacu reka dutangire turatanya n'abasanga kataya Pastor Mutesi ndumva nanamuvuze musanzwe mumuzi ariko atwibwe nda ku muntu mubonye ari ubwa mbere ufunga ikiganiro ari ubwa mbere cyane ko buri abantu bare biganiro byinshi byacu ntago abenshi baba barasubscribinze hari abatara bagasubscribinga rero biba byiza iyo umuntu agiye gukora ikiganiro cyangwa se cyigisha akabanza kivuga reka tubakire manze mwibwira abantu dukurikiye murakoze cyane nitwa Pasiteri Mutesi Marie Aime ndi mama wa Darlene na Darling urumva mfite abana babiri rubatse hanyuma rero nongeye gushimishwa n'Imana mu mutima wanjye kugaruka kuri kamera ya Nkunda Gospel nari mbakumbuye nari nkumbuye abantu nyine twari dukumburanye amahoro y'Imana nabane namwe amen ngira ngo mu bwa gatatari nje kuri Nkunda Gospel nta byinshi ubwo ndi buvuge kereka wenda kubashya nitwa Imana François ni pasiteri mba muri Kigali ibindi nzabibabwira ari ubuhamya details zabyo Yesu aduhana umugisha Yesu ashimwe amen nangira ngo n'ubwambere nje ku kinyamakuru Nkunda Gospel amazina yanjye ni Pasiteri Ntakirutimana Valentina nishimiye kubana namwe ku kinyamakuru Imana ishimwe cyane murumva ko turi kumwe n'abakozi b'Imana kandi Imana yahamagaye barimo barayikora cyane muri iyi minsi bavuga ukuri bavuga ubutumwa bwiza bavuga ibintu byahindura abantu byabakura mu bujiji abantu buranyine bari mu kintu cy'umwijima cyo kutamenya ukuri cyo kutamenya ibintu byabafasha byo kutamenyaho ariko nyine iyo umuntu abonye umwigisha mwiza yabonye umuntu ufite ibintu bizima aramuyobora twishime cyane kwakira kuri Nkunda Gospel reka ntatinze dute twinjira mu nsanganyamatsiko yacu uyu munsi turi kwibaza ku kintu cy'ubuhanuzi wenda abantu bakunze kubona cyane Mutesi na Pastor François ntagaruka tugiye kukivuga numva na Blessed twagiye kukivugaho ariko uyu munsi tuvuga ku buhanuzi gusa turagenda tubitandukanya n'ubupfumu hari abantu benshi bagera byibaza bakavuga ati ubuhanuzi si ubupfumu ese abapfumu n'abahanuzi nyine ukumva harimo kubyitiranya harimo confusion harimo ariko uyu munsi umuntu kuri iki kiganiro kuri Nkunda Gospel aho watemewe gukora subscribe kuko hari n'ibindi nyuma bizaza kandi byiza bizabafasha cyane reka dutangire ndahereza umwanya Pastor Mutesi niwe usa nkaho ugiye kutuyobora kino kiganiro wenda ngiye muri bugene mu nyumvamo gakeya nubwo nshobora kuza kugenda nzamo ariko ndashaka tubanze dutangire twibaza itandukanye hagati y'umuhanuzi ninde umupfumu ninde se nta magambo wenda yurimo afite cyahuriyeho ni inyito za Bibiliya zibitandukanya ni iki yego murakoze cyane
Imana iguha umugisha cyane ndagushimiye. Hari ibintu bijya bimbaho igihe cyose nicaranye na Pasiteri François, mba numva meze neza. Noneho uyu munsi na Valentina yaje ndaryoshye cyane, ndaryoshye. Hari ukuntu umwana bamukubita bakamukubitana akavuga ati shati buretse nuzi wacu papa wanjye hata mbese uramunkubise ko ntari kumwe na papa. Iki kibazo rero ukibaje ni ngenyine hari igihe ntagishobora, ariko nshingiye ko Valentina hari na France icyo nzi kirasubizwa tu. Umuhanuzi rero nasomye ijambo ry'Imana rivuga ngo kuko kuri ubu uwitwaga bamenya kera yitwa umuhanuzi kuri ubu ngubu. Abahanuzi rero ngo ntibabamenya, ni abantu benda kubigiye kuba kubizaba bakabimenyesha abantu. Ni impano kandi minisiteri ikomeye cyane ikorera mu itorero yubatseho n'ikintu gikomeye cyane. Titre y'umuhanuzi ejo nari ndahantu umuntu arabwiriza ijambo rivuga ngo subiza uwo mugabo umugore we kuko ari umuhanuzi bazagusabira ngo nimba ari ngubeho. Amen. Umuntu aratubwira ati titre Imana iguha igaterengagiza ikajya yirengagirizamo n'ibicumuro byawe. Mu by'ukuri mugabo yarabeshye yari yakoze nikosa, umugore we baramujyana, ariko kuko ari umuhanuzi Imana igaruza umugore we. Ati rero titre y'ubuhanuzi arayibwiriza. Ndabyibuka kera Imana impamagara nyine umwana ndabyibutse mpanura rimwe Imana iza kuntuma ahantu ku musaza ngo mubwire ko agiye gupfusha umwana. Urumva nyine umuhanuzi w'umwana na nyine n'umwana ndamubwira ni Imana yambwiye ko hari umwana wawe ugiye gupfa. Noneho muzehe abigira nabi. Hashize iminsi umukobwa warapfa apfa ari kubyara umwana wa kabiri asize n'undi wa mbere umukobwa w'imfura. Muzehe arampamagara ararira turarirana mbwira Imana nuyereye none sinzongera kuba umuhanuzi, njya gufata amasengesho ngo Imana inkure y'ubuhanuzi kuko narahano umuntu arapfa. Agahinda karanyica ndarira. Uwo munsi nibwo bwa mbere nasomye ijambo rivuga ngo mwifuze impano zose ariko cyane cyane iy'ubuhanuzi. Yayindi narindi guta imwe ndi kujugunya mbwira Imana ko ntazongera mpita nca bugufi. Urumva ubuhanuzi rero urumva François araza kudusobanura mu buryo bwimbitse ubupfumu ngo nubukorana ngo na gakondo nabo ngo na abahanuzi ariko ngo ba gakondo nabo bavuga. Urumva ni ibintu rero bikabaho se abapfumu tugiyewe umuntu wamaye wamye ati kera umupfumu yigeze kumbwira gutya. Umva bararaguzaga cyane ibi bintu by'Imana byari bitaraduka. Aho Yesu aziye rero n'iyobokamana arije abantu bamenya ko dusenga Imana ivuga. Ubu rero n'Imana nayo iravuga, gusa hari umwuka umuntu ajyaho akaba yapfumura atari guhanura. Hari n'indi myuka yisanisha n'abahanuzi atari abahanuzi. Urumva aba bakozi b'Imana bombi baraza kubivuga. Gusa umupfumu n'umuhanuzi batandukanywa n'ibintu bibiri. Ni uko umwe akorera mu isi y'umwijima undi agakorera mu isi y'umwuka wera. Mu isi y'umwuka wera nicyo kintu kibatandukanya. Ni umuhanuzi w'Imana n'umuhanuzi wa Satani. Ariko na Satani ashobora kuvuga ibigiye kukubaho cyane cyane ko ari nawe ugiye no kubiguteza. Ababizi mwese Satani ayoboye ko umugabo yari agukubise kandi ari wamubwiye ngo mukubikire. Satani se ayoboye ko wasambanye kandi ari wakubwiye ngo sa ari wagufashe gusambana. None se yayoberwa igiti cyari munsi y'uwanyu cyarimo abazimu kandi ari we wabakoreshaga. Urumva rero bitandukanira ahantu habiri. Noneho François niwe wigeze kuvuga ko aba bahanuzi kibatandukanya ngo abahanuzi b'Imana bahanura ibintu bakavuga n'intsinzi, ngo ariko aba bapfumu buryo bakunda kuvuga ibintu ariko ntibavuga intsinzi. Niyo usaza avuga intsinzi akubwira ko ari ukwicanya ko nta nubwo ijyamo buryo ntabwo isohora. Agiye Yesu arahazi ko nabyirikiye mu muryango urabuze. Urumva ko bidusobanurira neza. Araduhereza bamya gato yo kurumva aravuga n'ibintu amakuru arayafite. Afite amakuru atayafite. Turi kuvuga teori. Nta irumva nabyirutse mama ambwira ati ubu ngubu ngiye gusaba umubyeyi Bikira Mariya yisengera. Ambwira ati Bikira Mariya niwe ubanderera, Bikira Mariya niwe undebera abana. Urabyumva ku buryo njya nabaguko nagiye no mu barokore akajya bankubita ngo nanze umubyeyi Mariya, ariko no kuri sinamwanze pe. Mbaho ubuhamya gato mbere yuko nkwakira. Uremera ko umuntu yigeze anzanira amafaranga akambwira ati narindi muri chapelle nuko umubyeyi Mariya arambwira ngo nkuzanire 100,000.
natangaye ati Mariya, umubyeyi Mariya ambwiye ko nkuzanira ibihumbi 100. Murumva Mariya twaranganye mwa bantu b'Imana, umuntu wamaye ibihumbi 100. buri muntu mwitorero abo wejejwe muri byo. Kandi ikindi nyine Imana ivugana n'umuntu mu rurimi yumva, kubera ko ahantu yari ari kuvugana n'umubyeyi Mariya, Imana yavugiye muri Mariya kuko uwo muntu yari yizereye muri Mariya, imutuma kuri Mutesi. Ubwo rero icyo nzi cyo kandi ni n'umubyeyi Bikira Mariya, ni umubyeyi ari ikigisho nshaka kuzamwigishaho, kuko mu bagore bose niwe muntu wakoze ikintu gikomeye cyane kandi arahebuje pe. Umuntu umucunguzi yanyuzemo ngo aducungure, urumva umuntu wemeye kubyarira isi akabyara umwana atazarera. ariko uzareke tukivuga ku kigisho bita imyizerere ntabwo abantu bagomba gutuka Bikira Mariya no kumutesha agaciro. umubyeyi wa Yesu, umubyeyi kandi Yesu nawe ni umubyeyi wacu. Niba ari nyogokuru, niba ari umubyeyi wacu twese ntabwo mbizi, tuzabisobanura, ariko ntakwiriye gutukwa, akwiriye kubahwa. kandi ikindi tugomba no kumenya turi kuvuga kuri ibi bintu nuko buri muntu wese akwiye kubaha imyizerere ya mugenzi. Ahubwo wowe mwigisha ibyawe n'umukonvenka agukurikire, ariko buri wese yubahe imyizerere ya buri wese. Ubwo rero ndumva mbashe gusubiza akantu kanzigirinya cyane ku bijyanye n'ubupfumu n'ubuhanuzi. Abandi bagenzi banjye nibo bari bumfashe, sibyo Valentine? Nawe ndumva wagira icyo bivugaho ubupfumu n'ubuhanuzi, niko bari bambajije. urakoze cyane Pastor Mutesi. Nibyo koko hari imyuka y'ubupfumu kandi imyuka y'ubuhanuzi, cyane cyane yuko mu gihe uhereye mu gihe cya none hari imyuka y'ubupfumu yinjirira mu matorero. Hari imyuka y'ubupfumu yinjirira mu matorero, ugasanga nayo irakorera mu itorero. Noneho hari ibintu bitandukanya imyuka y'ubupfumu n'imyuka y'ubuhanuzi. Njyewe mvuka navukiye mu muryango urabuza. Navukiye mu muryango urabuza, wari umuryango urimo abantu baroga. Noneho ba bantu baroga rero nkagira nyogokuru biciraga abana buri munsi akajya kuraguza. Ntabwo twajyanaga, ariko nari umwana ukerebutse wagira ufite ubwenge bwinshi cyane ku buryo nakundaga kuba hafi ya nyogokuru, ya sogokuru, y'ababyeyi cyane kuruta uko nabanaga n'abandi bana. Ariko ikintu bivugiye, igihe kimwe hari umupfumu wajya guzi iwacu. Iwacu twari dufite ibintu turya tunywa, papa acuruza. Noneho igihe kimwe araza aramuragurira, aramubwira ngo azapfa ngo abonye ngo inkwano yanjye. Aravuga ngo azanywa inka y'ibara rimwe mu gahanga, ngo ntabwo ashobora gupfa kandi yarwararembye, ngo ntabwo ashobora kuzapfa ngo atabonye inkwano yanjye, ngo atanshingiye. Icyaje kuntangaza rero, yapfuye atarabona ya nkwano, kandi na ya nka y'ibara rimwe mu gahanga sinigeze nyikoga bize muri uwo muryango. Urumva rero abapfumu ni abapfumu bavuga ibintu rimwe bikabaho bihuje n'ubuzima bw'umuntu, ikindi gihe ntibigire gute ntibibeho. Twari buze no kutubwira bya birere ajya tubwira ngo bakoreramo ngo icya mbere ngo icya kabiri ngo icya gatatu. Noneho urumva rero nanone nkongera nkibuka igihe kimwe mama yigeze ajya gusura umudamu umwe wari umuturanyi. Nabwiye ko nakundaga kwicara hafi y'ababyeyi ngewe. Noneho abaza agaruka abwira muramukazi, aramugatuza ibintu muye nabyo. Ati ngiye kwa runaka arahababwira numva, ati masanze umugabo ku Gikongoro, ati wacitse ukuguru. Ntega amatwi ronda yabangura amatwi kugira ngo numve ibyo agiye kuvuga. Aravuga ati amanuriye ibintu, arambwira ngo ngiye gupfakara kandi nzaroha cyane, umuruho munini cyane nk'uwakavuye. Urabyumva? Iryo jambo ndabyibuka ko mama yaje arivuga. Noneho ni ukuvuga ngo hari umwuka w'ubupfumu umuntu avukana, yakavukana impano muri we. Izo mpano rero ni impano z'umutwe, ni handi uhura n'umuntu akakubwira ati ibi nibi, akakubwira ibizakubaho cyangwa bigiye kukubaho, nta kiguzi umuhaye. Izo rero nizo zijya zihinduka kenshi, umuntu yakizwa akuzura umwuka wera, none wa mwuka wera ukazikoreramo. Yego, ukazikoreramo. Ni impano umuntu aba yavukanye muri we. None hakaba n'izindi impano karemano, hakaba n'izindi impano nanone abantu z'ubupfumu bajya gucisha, bakajya gushaka imbaraga bagomba kugira gute gukoresha. Noneho rero hakaba n'impano z'Imana. Izo mpano gukoresha tuzigize gute ziratandukanye. Impano z'ubupfumu bagiye gucishamo
ni impano uzajyayo ukabanza gutanga ibyero ukajyana imbuto ibyero ukajyana amasaka ukajyana intama ukajyana inkoko ukajyana ibintu ibyero wari ubizi ibyero ni ibiki ibyero ngo ni ibintu najyaga numva nanjye nari umwana mutoya ariko kubera ko najyaga nkunda kubangura amatwi banyokuru bicaye kandi baranankundaga cyane bajyaga bambwira ngo ufite ubwenge sinzi icyo akora sinzi aho bwagiye iyo nisuzumye mbona ntabwo njya ariko nanjye nzi ko mbufite none numvaga ari ibyo bajyana ufite nuko utabubona numvaga ko babujyana si bajyana noneho rero nta wajyaga ngo ntabwo bajyaga ku mupfumu batajyana ingemu bakabyita ibyero ababyumvisha ibyero cyane noneho impano rero noneho rero umwuka nanone w'uburaguzi tukiri naho no mu buryo bw'umwuka bavuga ko ntawe ujya kwabamenya atajyanye ituro umva ko bisa bya bintu birasa ahubwo bitandukaniye umwuka wo mu bupfumu n'umwuka kwabamenya kubajyayo iyo ugiye mu bapfumu utajyanye rya turo ryo mu bapfumu ntabwo bakwakira ariko umuhanuzi we w'ukuri arakwakira iyo ugiye aragira gute arakwakira twagendanye kandi umuhanuzi w'ukuri iyo aguhanuriye akubwira n'intsinzi ugasenga ntabwo akwaka ibitambo byo kujya kwica umuntu nta kwaka ibitambo byo kujya guhumanya ahantu nta kwaka ibitambo by'inkoko by'ihene by'inka babaga niho batandukaniye noneho umuhanuzi rero w'umupfumu we ni ukuvuga ngo iyo abonye ikintu akubwira intsinzi avuga ati ugomba gutanga umukobwa niba ari umukobwa ibingibi bavuga ngo kera ngo ba nyogokuru ngo ba mama ngo bajyaga bajya ngo gushaka ngo batagiye gusenga imana ngo imana ivuge ni ukuri imana iravuga nubwo hari abayivugira ariko iranavuga noneho rero icyo gihe kera umukobwa iyo yerekanaga umusore wabo bafataga igihe cyo kujya kumuraguriza kubaza imandwa z'iwabo bakajya ku mupfumu bakajyana bya byeru kugira ngo bamenye nimba uwo muryango agiye kujyamo azawugira amahoro rimwe bakababuza ubundi bakababwira intsinzi ya ntsinzi rero hari igihe bababwiraga bati uyu mukobwa kugira ngo azagende yubake mugende mu muterekerere umuzimu runaka iwanyu bigeze upfa ari nayo mpamvu ushobora gushaka wamara gushaka umugore cyangwa wamara gushaka umugabo wa mudayimoni wa mukurambere bashingiye wa mugore akaza ukajya uhora urumuja mu rugo rwawe kuko bavuze ngo bakavuga ati niba ari umukobwa wapfuye atarongowe bakavuga ati ni wowe ugiye gushaka uyu ni umuja wawe tuguhaye kankubitireho umvugire na ka kantu bita inzu y'uburushyi inzu y'uburushyi noneho urumva ko muri famiye harimo umukobwa wapfuye atarongowe yego arapfa noneho kubera ko imyizerere yabo bizerera mu bapfumu no gutekera niba havutse undi mukobwa akabona umugabo bazajya kuraguza babwira ati intsinzi yo kugira ngo azubake urugo nuko mugenda mugaterekera wa mukobwa wapfuye Mariya mukavuga ko Mariya ariwe ugiye kubaka ariwe ugiye kurongorwa hanyuma Janeti ni umujawe ni umujawe mbega wowe ukaburongoye umuzimu noneho umugabo akaza mba ndongoye umuzimu nibwira ko ari umukobwa noneho umugabo bakakuzanira umugeni ubwo baba bafite ibyo bakoze noneho bamara kukuzanira umugeni ari nabyo byane bifite isano no kuza gutwikurura no gukata amasunzu y'umukobwa bisubiremo neza hari ahantu bajyaga bajya gushaka umunsi wo kuzaza kugutwikurura bakakogosha umusatsi burya mu mihango yabo hari ibyo babaga baterekereye biriya se bitwa kubwejuza imbwa byo ni ibiki kubwejuza imbwa nyine naho ni imihango yo muri cya bya bigirwamana byabo by'ubupfumu hari n'abantu bitwa ababwejuza mbwa noneho urumva ko bavuga bararuka abantu baba abanyiginya bacyaba basinda basinga abashamba hari n'ababwejuza mbwa noneho wa mugabo akarongora azi yuko umunsi washingiwe mpaka bayibwejuza kugira ngo atazagira ikibazo kibi noneho rero batayibwejuza akabubyara wa mukobwa aragiye ashatse umugabo noneho amaze gushaka umugabo rero ageze mu rugo umugabo afite amafaranga umugabo afite ubutunzi afite ibintu kandi amushatse amukunze yajya muri akamubona nk'umuja akamufata nk'umuja nibwo bwa muntu usanga umugore nta jambo agira mu rugo nta gaciro agira hehe mu rugo ni wa mwuka siwe warongowe we yagiye ari umuja karande mu izina rya Yesu abantu bigisha karande ko bazizi noneho mu izina rya Yesu noneho niko hava ukumva umuntu yapfakaye rimwe yashaka kongera agapfakara yashaka azongera agapfakara kumbi niki kimupfakaza ni wa muzimu
bashyingiye wa mugabo cyangwa bashyingiye wa mugore Agashaka akavuga ati agasenya. mbwira mu rugo wambwiye no gusenya se nabyo nkumva aho nabyo nyine bibamo n'uwo muntu bisobanure neza ariko aho ngaho nidushaka dutinde ariko dusobanure kuko uri kuvuga ibintu Numvishe ibintu- iwanyu babayemo Numvishe ibintu we bundi arabyumva arabishyikira nanjye hari uko ndi bubisobanure noneho hakaba hari imyizerere ya babandi baraguzaga yego noneho kugira ngo abakobwa babo bubake bakaba bamaze kumurika iki ya nka bazanye Yego. noneho rero wowe utarakwengwa inka bayizane cyangwa kowe ugakorerwa hehe hirya ya nka ntibayizane ngo bajye kwimurikira iki abakurambere bavuga ati dore nguyu wa mukobwa runaka dore muzamuhe urugo rwiza muzakora ibini muzamuhe kubyara muzamuhe guheka bagahereza abakurambere bakamurika inkwano noneho nibwo rujya gushaka waba utasenze cyane ngo wimbike ucagagure za karande z'iwanyu nibwo usenya aba bazimu bakaza akajya ngo ati duha umwana wacu ngwino tukujyane nta mwana twabonye ntaki leture fore grome nta nka twabonye ngwino bakamujyana urugo rugasenyuka gutyo yazashaka n'ahandi ni ukuvuga rukongera rugasenyuka iyo utakoye muri abo bantu ni ukuvuga ngo nimba uwo muryango imyizerere yabo y'igipagani ibanza kumurika inkwano zakoye ku bakobwa kugira ngo bubake uzagenda inkwano itaramuritswe ntabwo azubaka kuko babakurambere bahora bajya kuzana umukobwa wabo ngo ntabwo yakowe aho harimo message yihe babandi dukizwa tugakirizwa mu miryango idakijijwe tukibwira ko Yesu yarangije byose twarangiza tukagenda tukadamarara ntiducagagure karande tuzi ko hari imihango itaradukorewe ziriya karande ziradukurikirana karande irakurikirana none si ijambo ry'Imana rivuga ngo nzahura abana gukiranirwa kwa base na ba nyina ngeze ku buvivi no buvivure n'abuzukuruza byose ariko aha abantu bahumve neza ntibagire ngo karande ntizivaho uyazivaho nyine urumva ndikubwira uyu mukobwa ko akwiriye gusenga no gushyiraho igitambo agahamagara amaraso ya Yesu Kristo no guhamagara byanashoboka akifashisha abandi bantu bakamufasha no gushyira igicaniro gisenya uwo mwuka no kubana azabyara urumva kuko urumva ko ari ikintu gikurikirana ni ikintu gikurikirana kandi iyo umuntu adamaraye ntafatanye n'imbaraga z'Imana gusenya iki kintu ibi bintu mbibutse ko ibintu byose Imana ikora umuntu abigiramo uruhare ntabwo uzicara hariya ngo Imana ngo uzabikora nta kintu na kimwe Imana ikora utabifitemo uruhare na Mose yaramubajije ngo ufite iki mu ntoki n'inkoni hagati uburemere bw'igitangaza ku buzima bw'umuntu habamo ibiro byawe ntabwo Imana igifata ku ngufu mu bantu bose Yesu yagiye akorera ibitangaza nta n'umwe yafashe ku ngufu wizeye ko mbishobora uragira ngo nkugirire urashaka ko mbagirirane ese ufite kwizera ufite iki mu ntoki ufite iki n'icyo ufite mu ntoki urashaka ngo ukore ibi bintu hariho uruhare rwawe ubyumva ubyiteho hariho uruhare rwawe ntawe ukajya uvuga ngo nuko Imana yabishatse nubwo Imana ikunda gukorana na mind gusa oya ngo irabizi ngo reka nicecekere oya Imana ikunda gukorana n'ibyo twatuye sibyo uko umuntu avuga ibyo ushaka ujye ubyatuza reba Yabesi none Yabesi yaravutse asanga ariho umuvumo ngo w'umubabaro ayo makuru ariko nshaka ko tuyamenya neza yaba bapfumu n'uburyo bapfumura n'uburyo bagenga ubuzima bw'abantu noneho urumva rero twebwe abarokore mfatiye nko mugenge we cyanjye twarakijijwe bamwe bakizwa ari imfubyi yego nta miryango bagifite abandi bakizwa basanga papa wabo na mama wabo barakijijwe bakavuga ati ngewe mvuka mu rugo rwo kwa pasiteri mvuka mu rugo rwo kwa mudiyakoni mvuka mu rugo rwo kwa mwarimu runaka undi ati ngewe iwacu sinigeze mbona baterekera undi ati ngewe ntabwo iwacu bigeze bajya kundaguriza ariko nubwo wavutse mu rugo ugasanga papa we na mama we ntibaterekera barasenga ariko bashobora kuba barasenze ntibacagagure karande mu izina rya Yesu ntibamenye gucagagura karande bya bintu bakoraga bya bindi bakoreweho ntibabe barabicagaguye aba bagabo ngo baragendaga bakavuga ngo abana mbazaniye nawe ibyaro tuzabyara urumva nibatabemera nibashaka ntibazubaka nibubaka ntibazabyara nibabyara ntibazarera nibarera ntibazashyingira mbebutse ukiri nawe bashobora bakaraguriza igisekuru cya kabiri kuko tukiri aha ngaha nubwo ntaratangira gusobanura neza ibyo nshaka gusobanura mbibutse ko imyuka mibi cyangwa se izi karande cyangwa se uyu mwuka w'ibisekuru ufata ibisekuru bine
ni ukuvuga igisekuru cyabanje cya kane gishobora kurondora igisekuru kiriho uyu munsi. Donc ni generation 4e generation, sinzi nimba biri kumvikana. Yego. Ni ukuvuga wowe ushobora no kuvuka sogokuru na nyoko na so batarabikoze, ariko nyogokuru w'iwanyu yarabikoze. Komeza. Turaho rero impamvu nabivuze ngiye maze gukizwa. Narahishuriwe, mishurirwa kubera ko nari nzi ibyo watu bakoraga, bishurirwa n'umwuka wo gusenya karande. Ngasenya karande, nkabona ni shenye karande yo kwa mama wacu. Urumva ko simbutse ngeze no kwa mama wacu. Shenye karande yo kwa mama, shenye karande yo mu muryango wo kwa data, nkatura n'amazina. Hari ikintu kimwe nanone tugomba kumenya tugarusaho ngaho. Ababyeyi bakunda kuvuka bakitirira abana babo abandi bana. Ririya zina nubwo turikunda ariko riba rifite aho ryakomotse. Kabitirira igisekuru. Riba rifite aho ryakomotse. Wenda kwa Senyenzi. Uwise Senyenzi bwa mbere afite ikintu runaka cyatumye yita umwana Senyenzi. Noneho kubera ubusirimu nako kubera izambaraga nawe wabyara abana babo kabita ba Senyenzi. Cyangwa ukabita nka Karamira ari impano. Uwo rero cyangwa Mutesi reka vuga n'iryanjye atakugira ngo turi kuvuga amazina. Noneho aho ni babita umuvumo mu mazina. Ukagendana umuvumo w'iki w'izina ryo mu gisekuru. Turi kugendana. Noneho nibuka igihe kinura muri ko gusenyeza karande. Nza kujya gusenga Imana. Ndahana ku mukozi w'Imana umwe arambwira ati Imana igukuyeho umuvumo mu muryango atari kabandi bantu bose bo mu muryango ntabwo yawubakuyeho. Ngira amatsiko yo kwibaza uwo muvumo ari uwuhe. Imana ngo hari ikintu cyakozwe mu muryango kuri sogokuruza wawe. Urumva si sogokuru. Ni sogokuruza. Ni igisekuru cya gatatu. None nibaza ari igiki kiranyobera. Gihe kimwe mpamagara mama nge mama ndacyamufite. Ndamubaza ni mama Imana yambwiye ngo hari umuvumo yankuyeho ngewe wo mu gisekuru wo mu muryango. Ntariko abandi barawufite. Kandi Imana yambwiye ko ari umuvumo wavuye kwa sogokuruza. Ni iki kintu cyari kiri kwa sogokuruza. Mama arambwira ngo njya numva mwana wanjye arambwira ati nanjye nahatashye yarapfuye. Ubwo ni sebukwe. Se wa sebukwe. Arambwira ngo bamuhambanya agacuma k'inzoga. Yewe reka dukomeze. Byumvikana ko rero nubwo twakijijwe hari ibintu bigenda bidukurikirana. Karande turakizwa tugakizwa ibyaha, tugakizwa tukinjira mu mazi menshi. Karande ukayinjirana mu mazi ukayibatizwanya, karande ukayuzurana umwuka wera. Hakabaho ibintu bigenda bikubohokaho, za karande zoroje zikakuvaho kubera ko wuzuye umwuka wera. Ariko hakaba izindi zikwiziringaho cyane ko nubwo wakijijwe mu gisekuru hari abandi bakizihagurutsa. Abantu kugira banabyumve neza, karande ntago ari byo byonyine, hari n'indwara za karande. Murabizi indwara ziri hereditaire, ziri arya zita nyine za karande. Indwara za karande niko bisobanura mu zifata imiryango mu gisekuru. Ni ukuvuga ngo rahanga twaboneraho kubwira abadukurikiye umuntu wumva kino kiganiro uyu munsi ugerageze kumenya ibintu byabataga umuryango w'iwanyu. Hari wakubwira ati se ko nge ndi imfubyi, hari n'abana bakiri bato bavutse nta babyeyi bahari, ugasanga umuryango nicyo kibazo. Abanyarwanda bafite umuryango wose nta famiye afite. Ariko reka banza akomezeho, ariko nawe birashoboka ko iyo myuka yamuvaho. Aho rero nta guciye mu ijambo niho nari nashatse kuvuga ko mu gihe cyacu hari abantu bavutse bakabyiruka ari imfubyi batazi ibyakorewe mu bisekuru. Uyu munsi akubwira ati ngewe sinzi n'ibyahakorewe, undi akubwira ati nge navutse mu pasiteri sinigeze mbona baraguze. Ariko nubwo bimeze gutyo muri cya gisekuru nk'uko Pasiteri François yabivuze, bya bisekuru bine, bya bisekuru 10 byakubanjirije, hari ibintu byatuye. Byashingiye abakobwa bo muri uwo muryango. Biravuga ati nuduha abakobwa inkwano z'abakobwa tuzatuza kuzimurika. Tutazimurika ntibazahirwe mu rushako. Iyawe ngo bitangiye abana b'abahungu abadiyakoni nibo bayizanye. Abana b'abahungu igihe bazanye abagore mbere yuko bajya mu byumba byabo n'abagore tuzatubanza tuze kubakumurikira.
ibyo bintu bikagira gute, ibyo bintu bikabaho. ni ukuvuga ko no kutabyara rero nabyo bishobora kuba, Nabyo bishobora kubamo. hari aho kare turi mu kindi kiganiro nababwiye imandwa ya Binego. Binego umwe mu bahungu ba Cyangombe, bajya bavuga ngo ni Binego byande bya Kajumba. Ubwo nabyo wenda ni turaza kubisobanuraho, ngo abantu baterekewe uyu mwandwa ngo ntago babyara. ariko mbemeze ko ibi bintu ari ukuri. Ndabyibutse kera nigeze kujya mu giterane, haje kubwiriza umuntu w'umugande. nari mfite nk'umwana nawe akiri mutoya. Umuganda aranyitegereza arambwira tumva nkubwiye ufite umukecuru yari nyogokuru wawe, yaragukundaga cyane cyane kandi yaraterekeraga, tiyigeze kuguha igitoki cyokeje kandi mbizi neza pe, ndakana k'imyaka nk'ingahe umukecuru yampaye icyo gitoki. Arambwira atigeze kuguha igitoki cyokeje, yaraguhamagaye mu kazu ke aguha ibintu byokeje. Mama yaranatangaye cyane, ntabwo nari nzi ko ibintu byibuka. Arambwira uwo mugande, arambwira ngo ikintu witwa izina rimeze nk'iri byiniriro, nk'iryo gutetesha, iryo zina niko witwa. Ndakanura, yego kuko niko nitwa Mutesi. Arambwira ngo uyu mukecuru ahora gusura mu rugo rwawe. Nari maranye n'isi kigeragezo, nateka umugabo akavuga ngo natetse umunyu mwinshi, nateka ugasanga hari umunyu mwinshi mu biryo kandi nkibaza. Arambwira ati uwo mukecuru mbega akaba bibishye igihe cyose, bibishye ati igihe cyose aza watetse, iyo ushyize inkono ku ziko aza gushyiramo umunyu, yongeramo umunyu, bihura n'ibintu bimbaho neza. Aranambwira ubwo nagiraga inzozi zitarangira, buri munsi narotaga ngwa mu cyobo, buri joro narotaga ngwa mu cyobo, nta joro ryashiraga ntaguye mu cyobo. Arambwira ati hari inzozi ugira kubera uwo mukecuru, ikimenyimenyi ugira inzozi za buri joro urarugwa mu cyobo. Nakwaga mu cyobo aho gukira umuti n'inzozi abantu barota. n'inzozi hari abantu ngo bahora barota bafite abana, ariko mu yindi simba ubwo nacyo ni ikindi kintu cyo kuvuga ko Cyangwa bakahora barota, bakaba bari i Kigali ariko bagahora imirimo yabo yose bagahora bari kuyikorera ku ivuka iwabo, kandi abi Kigali no kurota ababyeyi be barapfuye batakiriho. hari n'abandi ngo barota akarota afite undi mugabo atazi kandi ari kumwe n'umugabo, akanarota banari kumwe n'abana. Hari abantu babyarana n'abazimu mu isi y'umwuka, bibaho. Umuntu akaba afite abana, ndamuzi twaramusengeye akajya avuga ati abana banjye tutse barata abana banjye, ati n'ubu nenda kubyara, akajya ahora akikiye abana, afite abana, atubwira abana. Nari ndimo mbaho ubu buhamya. Uyu mugabo yaransengeye pe, sinanamuzi, yari yavuye i Buganda, aransengera kuva uwo munsi kugeza uyu munsi. Sindongera kurota ngwa mu cyobo, yaransengera ndapfukama aransengera, ambwira n'ibintu bizambaho, ambwira ukuntu nzakira, ambwira ibintu byinshi. Ambwira ati uhumure, uzababara, uzaca mu buzima bubi bukubabaje, ariko igihe kizagera Imana igohoza amarira. Ni ukuvuga ngo ahantu hose ubu nanyura njye Mutesi mfite amakuru ko nzahora amarira azahora. Mfite amakuru we tuvuga ko babitse amakuru, ko bafite amakuru bya bisasu bifite amakuru. Nanjye nifite ahantu burya nabonaga bigira buri abanyisha, nanjye ndayafite. Njye nifitiye amakuru, amarira yose narira, ibyago nahura nabyo, agasuzuguro nasuzugurwa, ibintu byose byambaho bo nyiri ku isi muzambona, siko nzasoza, nzi ko Imana izanshimisha. Amen. Nari ndimo nkunganira kandi turi no kuvuga, hari n'umuntu wambwiye ukuntu ngo urumva abantu bajye bihangana, nta mazina y'abantu tuzegera tuvuga na rimwe, nuko gusa bimubaho, biba no kuba bifasha abantu tugira ngo tumufashe. Hari umuntu warotaga igihe cyose ngo yagiye kurota abona inzoka iraje iramusambanya. Urumva n'umudayimoni, mbibutse ko hari abadayimoni b'ubusambanyi nabo bakarande. Bari ni ikindi kintu wenda ni umunsi tuzavuga kuri karande. Uyu munsi turashaka kugerageza gutandukanya umwuka w'ubupfumo n'ubuhanuzi, ariko na karande y'ubusambanyi baho, na karande y'amahane yo kurwana,
n'iy'ubusinzi karande n'iy'ubujura akarande y'ubujura ibaho. umuntu akaba afite benzi ari umuherwe ariko bika yawe yayibona akayiba. Oya, hari n'umwuka w'ubujura, hari n'umwuka w'ubujura uri kunyumva w'ubusambo ukaba ufite ibintu ariko ukaba nta muntu wagaburira. Uriya mwuka nawo ukiyima ahubwo uriya mwuka umuntu akaba afite amafaranga ariko adashobora menshi mu gicuma cyangwa mu kibindi ntacyamumariye. Burya rero uriya nawe haba hari umwuka w'umukurambere wo mu muryango. Ariya mafaranga bari barayamuritse. Ubutunzi bwabo nimutabubona ntibuzagire icyo bubamarira. Wa mukecuru se koko ntiyapfuye ngo kwa muganga ngo bari gushaka nimba ari 20,000 ngo bagure nimba ari ibiki yarembye cyane bakajya abwira abana be ngo ntayafite. Amaze gupfa bagiye kumushyingura baragiye basanga afite miliyoni nk'umunani mu nzu yabitse yatabyemo. Uyu mwuka gutunga ibintu nturye ntiwambare kandi ntugabure n'umuryango ntibigire n'icyo bikumarira bikabaho ngo kandi bikajya biyoyoka ese nyatsi yose karande. Oya umva Pastor Farah noneho ugasanga ari bwo mwuka uri ku umugabo ahora agera umugore ukiraho rero abanyanganira abantu bazi iyo histoire. Hari urugo nzi rumwe ni abantu bafatika rwose bafite n'amamodoka bafite n'inzu zabo. Uwo mwuka wavugaga ubusambo wo kwiba wo kugira utse w'ubugugu. I'm telling you umugabo iyo batetse inyama urumva isorori y'inyama bayitereka imbere ye niwe ugenda guha inyama kandi n'abakire no kuvuga iyo barura ibindi biryo ariko isorori y'inyama niwe yitanga. Oya bayitereka imbere ye ntabwo ayitanga. Wowe Mutesi twagiyeyo ni ibintu byabaye natwe yaratwaruriye buri wese akagushyiraho akanyama. Aya ni karande. No mu guhaha ku mugore ntabwo ajya yemera ko umugore ajya guhaha abwira umugore ngo niyandike ku gapapuro ajya kuyizana akajya areba ngo iki ntigikenewe noneho kandi akabizana wakajya kubyihahira. Kiraho ngaho kuri uwo mwuka hari n'akandi kantu buriya abarokore tugomba kumenya. Buriya abarokore twarakijwe tuba abana beza ntiduterekera ntituraguza turi kugendana ariko hari akandi kantu duhuramo n'abantu baza kuturaguriza baza kuduterekerera. Buriya hari ikintu kiriya kintu cye kiba umwaka ugiye kurangira noneho tugafata abana bacu tukabajyana ku ivuko ngo hari umubonano ngo gusoza umwaka ngo n'ababyeyi ngo n'abana ugasanga abana bahuye. Mu by'ukuri nubwo batari buze guterekera ko bazi ko mwakijwe mutari bubyemere ariko byanyama bateguye baziterekereye ya fanta bateguye bayiterekereye ni ibintu bakora kuko umwaka utaje. Noneho rero bakababwira bakurandere mutaraza ati umunsi umuryango uraza turamurikira umuryango mukaba mwicaye muzi ko mwagiye gukora iminsi mikuru kumbi mwagiye mu miterekero mutabizi nibwo muhava rero mwandi imyuka mibi. Ikindi ni wakira umubyeyi wawe adakijijwe wowe warakijijwe udakora ibyo bintu ujye ubanza umusengere najya kuza azejejwe n'amaraso ya Yesu kuko hari igihaza asigabwe abakurambere ati ngiye kuri uwo mwana n'umuryango mugiye gushakamo mujye mwibuka kwisengera kuko byanze bikunze hari ibintu bikorwa umubyakaza akicara muri ku meza nese hari ibicuma yazanye hari utubindi yazanye se ariko afite uburyo ki ari buterekere bya bintu yazanye yakuzane by'imitobe by'ibitoki by'ibishyimbo afite amagambo yagize gute yabyatuyeho. Nibwo nizo ntonorano rero Abisirayeli bariye nuvuga ngo ibiryo byaterekejwe wibuke Daniel na Sadraka na banga kurya ibiryo bigana ngo umwami ubwo aramaze kubatumiza ngo bazana abasore beza b'uburanga ngo kandi b'abanyabwenge le tout je suis fort bro ngo bazanamo ngo n'abasore b'Abisirayeli ngo ariwe Daniel ngo Sadraka Meshaki na Abednego ngo babazanyemo ngo umwami ategeka yuko ngo abasore bose ngo bazajya baza kurya kwigaburo ry'umwami ariko bwa bwenge bw'Imana wa mwuka w'Imana udutandukanya n'abandi bafite umwuka w'isi wa mwuka w'Imana we aragenda yongorera Daniel aramuhishurira aravuga ati biriya biryo ziriya nyamurebe ziba zaterekerewe iriya nzoga ubureba ya vino iba yaterekerewe muramenye nimubiryeho ibishyimbo n'amaninirwa nibyo bintu bidaterekereye
barangije aravuga ati twebwe ntabwo tugomba kwiyandurisha ibyo kurya bya Kigali. Buriya hari amakuru bari bamaze kubwirwa mu ijoro ko Daniel yari umuhanuzi. yewe Imana iduha amakuru Daniel yari umuhanuzi. aho tugenda hose mwunganira kuri ako mbibutse ko buri gihugu kigira umuco wacu kigira umuco n'umwuka ukirondora. Hakabaho ubundi ni ibintu bigera muri ingahe, hari umwuka urondora igihugu, hari umwuka urondora umuryango. Ibyo nabyo tuzabigarukaho ikindi gihe, ariko reka mpere ku by'iwacu, ku muco w'iwacu. Mu Bisiraheli bari bafite imandwa zabo, cyangwa se umwuka ubarondora, cyangwa imana yabo, cyangwa umwuka w'ubupfumu wo muri icyo kirere. Ubundi mu Rwanda nanavuga ko u Rwanda ruri safe kuruta ibindi bihugu. Twakagombye gukorera Imana ku rundi rwego rukomeye cyane. Urumva, bamwe banavuga ko uyu mwuka wo kubandwa no guterekera watangiwe n'umugabo witwa Ryangombe. Bamwe ndetse ari amakuru avuga ko atari n'umunyarwanda, byaba binga abantu uyu atari umunyarwanda. Ese Ryangombe ubundi, kuko turi kuvuga ku myuka y'abapfumu n'imyuka y'ubuhanuzi, umwuka w'Imana cyangwa se umwuka w'ubuhanuzi w'ukuri. Abantu batwumve neza baba bizera idini gakondo, ntabwo turi gushaka kurisenya, ahubwo turagira ngo twereke abantu situation y'ikijyanye n'ikirere cy'umwuka, noneho uhitemo ugomba gukurikira aho uri bugi. Kuko Imana iravuga ngo dore nshyize inzira ebyiri imbere yawe, uhitemo umwami ushaka kugira gute gukorera. Hari y'urupfu hari y'ubugingo. Ariko mvuko Yosuwa yavuze mu gice cya mbere ngo ariko njyeweho n'inzu yanjye tuzagira gute, tuzakorera Uwiteka. tuzakorera Uwiteka. Ubundi difference ni Uwiteka. Imana zo ni nyinshi, ariko Uwiteka ni umwe. Haleluya. Imana ishimwe, waremye isi n'ijuru, waremye isi n'ijuru, akadendeza inyanja. yego Aho uvuze akantu keza cyane ngo Imana ni nyinshi. Burya rero niwicara n'umuntu akavuga ngo Mana yanjye, ntuzizere ko ari Imana yawe avuze. Hari abavuze Imana y'igisekuru kiwa, Imana ya Ryangombe, Imana ya Nyabirungu, Imana y'abaziga, hari igihe abafite Imana avuze. Niyo mpamvu buriya turi mu nsengero, umuntu naba azamuyisengesha ari gusenga, ujye utega amatwi wumva isengesha asenga, utazajya wikiriza ibintu ngo byose ngo amena, kandi wikirije Imana zitari iziwawe. N'akandi kantu nshaka ko dukurayo, aba bantu hari undi mwuka muziga gusenya. Uyu mwuka kuba ngo umuntu agiye kurya bikamucika bikagwa hasi, n'umwuka wo kumena. Kugira ngo ubundi ngo mbere nta kintu baryaga batabanje guha abakurambere, nta kintu bakoraga banywaga batabanje kubaha. Ni ukuvuga rero ngo iyi myuka ikurikirana abantu, ugasanga akunda kumena ibintu, ibiryo bikunda kumucika bikameneka, nabyo buriya ngo ni imyuka y'abakurambere. Nabyo uzabisengera ubwira Imana tuhereye none nta kintu kigomba kumva mu biganza ngo kimeneke. Hari undi mugabo nigeze kumva yigisha n'ibyikara, uburyo ngo duteke ibiryo umuceri ngo waba uri gushira tugashyiramo ikara. Barabimbwiye sinabyongeye, nubwo ntabyibuka neza kubisobanura. Kandi abagore benshi turabikora, ariko burya nabyo ngo uguterekera. Reka da. Barabivuze mitamwari mu izina rya Yesu nta kara rizangarukira mu biryo. Ndabasaba ubutaha tuzagaruke tuvuge ku kintu, tuzaba twashatse n'abahanga mu muco nyarwanda batubwiye ku kintu kijyanye no guterekera. Ariko tubivuzeho gatoya, uyu muhango wo guterekera wo kubandwa waturutse kuri Ryangombe. Ryangombe wari ufite abahungu bagera muri bangahe, harimo abita Binego, Ruhanga, Nyabirungu, Mashira na Kagoro. Uyu Ryangombe kandi abakobwa yagiraga ntabo bavugamo, yari afite abavandimwe, ariko wari uzwi cyane ngo ni witwa Nyabirungu. Ubwo abantu baterekera, n'abanyarwanda benshi baterekera Nyabirungu yari umuhigi. Abantu babandwa nishobora kubandwa batari baterekera. Ese kubandwa no guterekera bitandukanye? Kubandwa no guterekera biratandukanye. Kandi kubwira twavuye habi, turashima Imana. Kubera ko njye nabwiye ko navutse mu muryango urimo abarozi. Twari dufite nk'abarozi bavuka mu gisekuru, bavuka nko ku mugabo umwe, ariko urwo rugo rwose ruroga. Akivuga mbibutse ko abapfumu benshi bararogora ariko bakanaroga. Cyane. Rero ahantu bitandukanye, niyo myuka y'ubuhanuzi ikora gutya baho nayo turayivuga. Ahantu bitandukanye rero, guterekera ashobora no kujya kurya agaterekera.
nibyo byende wari kuvuga agafata ibiryo Akabanza akajugunya hasi ati mpaye mukurambere runaka mpaye na runaka ni muze turye urumva ashobora kujya kuryama akabanza akajya ku mashyiga akagenda agafata inzoga agafata ibishyimbo akajugunya inyuma y'amashyiga akarenza amashyiga kugira ngo bari kugira gute guterekera ko cyane ko bakunda kuvuga ko abazimu babo baba bari inyuma y'iziko urabyumva noneho kubandwa rero ni umunsi mukuru ni umunsi mukuru bakora noneho muzumva abantu bakunda gutukana ibitutsi bagatukana ibitutsi ku mibiri ya ba nyina umuntu ugasanga ni umusirimu yarize azi ubwenge ariko ntatinye gutukana igitsina ntutinye gutuka izina umuntu ibyo nibyo guterekera noneho mu mandwa rero kubandwa ibyo bitutsi bibamo ntabwo bavuga ngo harimo umwana w'imyaka 5 apfa kuba yaje kubandwa iyo bakwinjiza mu idini ryo kubandwa batukana ibitutsi basobanye ko ibyo bitutsi babivugamo baba bameze nk'abantu b'imbobo ni ukuvuga ngo umwuka noneho hakaba n'umwuka w'ubusambara wa wundi pasiteri François yavuze umuntu ugasanga ni igisambara atereka ibiryo noneho rero habamo no gushyira ibiryo ku rutaro bagacurana bakacurana ako kantu gitwaza yanakavuzeho mwuka w'ubutindi ugasanga umuntu arakize afite tuareg hanze yambaye amabazerisha n'amasperwagisi ngo ari kugasanga ku meza arimo arandura ubugata arajya kubuhisha ari kujya guhisha utumayoneze utumarigarine uyu mwuka w'ubusanga abantu banawumve neza umuntu arahembwa miliyoni 5 ariko akagira iroro ryo kujya kwiba ibihumbi 100 bya ruswa kandi ahembwa gashaka ni ya karande rero nubwo yakishijwe none se Pastor Mutesi ntabwo wibaza impamvu umuntu akizwa mukiri naho hari umwuka wo kudatanga ujya urondora hano iwacu ubwo ni ugucuranwa nyine byabo gucuranwa abantu buri wese arashaka kwikubira arashaka kwikubira ugasanga umuntu wamushyize ahantu ntabwo afite icyizere ko arashaka guhita miragura hari n'ikindi kintu nanone kiba mwaho baba bambaye nabi umvugiye gutuma ngura izindi wakina zo kwica umuzimu ese niyo mpamvu bavuga ngo mwishe umuzimu hari abambara ubuhu turi kugendana noneho uwo mwuka rero wafashe kandi afite amafaranga ariko akambara nabi uwo mwuka rero wafashe ni wa wundi uzaba ufite amafaranga ariko akaba atagura umwenda ujyanye n'ubushobozi afite ugasanga igihe cyose arahora mu bikote bitameshe ahubwo aranegura n'abambaye ngo bari abagore ngo birirwa bambaye neza ngo bari abagabo ntazi kwambika umugore we ntazi kwambika abana be noneho ni wa mwuka waturutse muri za mandwa bagize gute baterekereye noneho hari igihe rero uwo mwuka ugira umuntu ufata hari ahantu wavuze ngo nyogokuru yaragukundaga wari uzi ko muri ziriya mandwa umwana ukundwa ariwe bakoreraho ibintu byose birashoboka umwana udakundwa ntibabimukoreraho ahubwo ako kana bakoze kandi umwana ukundwa burya nk'ubu nyine iyo umubyeyi afite iyo myuka mibi umwana akunda cyane niwe mwana biraga abihereza yewe n'umunyamumandwa reka tugire gusa tugaruke rero kuri ya turamenye kugira ngo rega urumva nkangibi sinjya mbisengera sinanabizi ariko nka Pastor Valentine yagufasha kubohoka kuri karande ngenda bisengera ngenda senya karande ngiyo ndi gusenga ndavuga ni nditandukanya na bene wacu abapfuye batishimye abapfuye batabyaye abapfuye batubatse abapfuye batanezera abapfuye badakiza abantu bankurikire hari icyo bita autodeliverance ni uburyo widerivura hari n'ahandi bisaba kusaba abandi banyamasengesho bakagufasha urumva nabyo byaba ikindi cyigisho cya deliverance ariko reka twinjiremo neza muri make turi gutandukanya abapfumu n'abahanuzi niwe wari uvuze ngo tuhatindane mbabwire gato ntabaciyeho ndangiza aho ngaho twari turi ku myuka y'abapfumu ari itandukana n'umwuka w'iki w'ubuhanuzi bw'Imana uretse gato ikibazo nari nkubajije kubandwa no guterekera urabisobanuriye hari indirimbo numvishe umbwire niba ari iyi ndirimbo ngo dore umukobwa mbahaye azajya abategurira niyo abapfumu iyo ngiyo niyo umanga niyo guterekera iyo niyo guterekera noneho rero no kuri radio bajya banyuza abana bose ni 8 kandi ni 8 wawe ubuhoro nyagasani narayumvishe ibyo rero mbibutse ko iyo ni imiterekero mbibutse ko ibyo bintu turi kuvuga byo guterekera no kubandwa biza no mu gishata cy'umuco
ariko mbibutse ko mu muco habamo ibyiza n'ibibi. Kandi umuco ugomba gukura. Hari abantu bashaka gutsimbarara ku idini gakondo, nabyo tuzagira igihe tubivugeho, kuko ubu ikintu turi gusobanura ni ikintu cyitwa ngo menya ikirere ukoreramo icyo ari cyo. hari n'ubuhanuzi ngo bwamagana, ariko nabwo ndashaka kuza ko utubwira fara nabwo butumira abantu na nyirabiyora, ahubwo ntabwo ari abantu baguye ishyanga ngo magayane yaravuze. si magayane gusa, hari nyirabiyoro. Uretse ko no mu buhanuzi busanzwe byajemo, ntabwo uzise abantu bavuga ngo ubuhanuzi bwa Meshaki n'ibindi. Bo tukiri aho dushimiye Imana ku bwa Pastor Valentine. Buriya ikintu umuntu wese ariyumva, umuntu ufite umwuka w'ubusambo, ufite umwuka wo kudasa neza kandi afite ubushobozi, n'indwara za karande, umwuka wo kwimana, kumva yakwimana, umwuka wo kwaka za ruswa, urumva wo kutanyurwa, no kuba uri umugore ugakora ibintu byose mu rugo ariko ntushimwe ugahora uri umuja cyangwa ugahora utotezwa. Kandi mwumvishe n'ahantu amadivorce aturuka, sinzi nimba atahavuze. Ukaba uri umukobwa uyu munsi kubera ko uri imfubyi udafite nyoko cyangwa so uzakubwira uko byagenze cyangwa nyoko senge, ukaba uri umukobwa mwiza wifata wirinda ariko ntubone umugabo. Burya hari biba byarakozwe mu isi y'iki y'umwijima. Ariko Valentine, reka mureke tuzagaruke tuvuge kuko ubushize abantu baratugaye baratubwira ngo mujya muvuga ibintu byinshi mukava kuri buri sije twari turi mutayisobanuye. Iki tukoze uyu munsi, reka twexcuse ku bantu, ni introduction, ni Kinyarwanda introduction, ni incamake aya resume aba Nkunda Gospel nibitwemerera, ndetse n'abayikurikirana kuko nibo audience niyitwemerera kuza hano, batuma turaho ubundi nibo batuma turi hano. Tuzaze tujye dusobanura akantu ku kandi, kuko byonyine usobanuye kugumirwa, ufite ibintu wakavugaho, ukaza ugasobanurwa gusenya ubugugu, inyatsi, kuko nanjye mfite byinshi navuga ku nyatsi. Ni ikintu nacyo nakozeho research. Noneho reka Valentine aduhurize, adutandukanyirize. Yarari gusobanura mwuka w'ubupfumu n'ubuhanuzi, anavuga ko hari n'igihe uyu mwuka w'ubupfumu ushobora kwinjira ntabwo ari amadini yose, mu madini amwe namwe aje giturumbuka. Ndagira ngo abantu babyumve neza. nawe sujye kuvuga ngo ayinzaduka. Oya, ntavuze mvuze inzaduka. Wahita unsobanura itari izi kuko nta dini ritadutse, byose byaradutse, atandukanye nuko byaradutse nyuma ya Yesu. Reka nzubwenge ntabwo navuga inzaduka, mvuze giturumbuka. Giturumbuka nabyo bifite ikindi bisobanuye. Icyo ni Kinyarwanda ntabasha, araduhejeje, ariko uriya François yabisobanura. Giturumbuka nayisobanurayo. Ariko icyo mugomba kumenya, François yize mu bapadiri, kandi mu bapadiri burya mwuka w'iki w'ubwenge. Cyakora no rero reka Valentine adufashe kugira ngo nanjye ngire icyo mbivugaho nkurikije mu bitabo nasomye, mu byo nize na experience y'imyaka 20 n'ingahe mu buhanuzi. Reka nawe mu minota 2 noneho yidutandukanye yaramaze kudusobanura umwuka w'ubupfumu n'ibiberayo, yego sibyo? Noneho no mu buhanuzi, noneho rero naduhe difference, reka bidutandukanyiriza. Okay, urakoze. Amaraso ya Yesu adukiza ibi bintu mu izina rya Yesu. Amen. Kandi izina rya Yesu no kubatwumva. Turaza kuzasoza tunasenga tubyirukana ku bantu, natwe tubyirukana. Kandi ugerageze no kuvuga nimero abantu bazaguhamagare, uzabafashe gusenya ibyo bintu. Ntago ari impano yanjye, ariko mu ijambo ry'Imana mu maraso ya Yesu nanjye nabisenya. Ariko reka nkosore Mutesi, aravuze ngo ntago ari impano ye. Waba warashyiriweho iki? Umva ikintu Bibiliya, umva uko Bibiliya ivuga muri Yesaya 61. No kubika no kugira ngo umwuka w'Uwiteka Imana ndiho, nicyo gituma yantumye. Urumva? Nyine ntacyo nanjye nabazaniye Valentine, nicyo nawe urabishinzwe, nawe uzabishobora. Umuntu wese asenya ibyazo. Umukozi w'Imana ubutabizi rero, Bibiliya ivuga ngo ubutabizi ni ikosa, ahubwo Imana kubabarira. Imana yatinya daimoni se. Oya, Imana ibabarire se. Oya, no. Ntago ari ubwoba. Impamvu kuko nabifitiye ubumenyi, kuko nabivukiyemo. Niyo mpamvu turi hano. Aya makuru uri kumva kuko Imana yakuzanye hano se. Nanjye wenda ndi kubohoka. Nuba umva ngo nukubohoka ukabohora iki? Abandi. Ubwo uri kubohoka numara kubohoka. Ariko nongera ntanga itangazo. Muzahamagare Pastor Valentine, arabizi neza, amenye itangiro n'iherezo ryabyo. Ariko rero iki abantu bacyumve neza, abantu babyumve neza.
ibyo turi gutanga ni amakuru si uko twabibayemo ni amakuru ariko yasenye byazifa nibyo nyine nshaka kukubwira nicyo cyatumye tuza hano nawe mukozi w'Imana uzakurikira gospel nkunda gospel utazavuga ngo ngewe ngo biriya ntabyo nziho impamvu Imana iri kuguha amakuru ubundi nta muntu uvuka ari umusirikare umuntu aratrainingwa ni imyitozo iguhindura iki none mu bintu avuze ko hari ikintu nisanzeho nyine uri muri training kandi ndi pastor none se nanjye ndamushaka mukanya oyi ubu amaze kumushaka turaniherera dusenye dukubite abantu kubera ko iminota iri kwihuta cyane reka dufashe muri ubwo buryo kiganiro ni kinini ku myuka y'ubupfumu n'imyuka y'ubuhanuzi urumva ko imyuka y'ubupfumu hari umwuka w'ubupfumu navuze ngo ni imyuka itatu ngewe iyo numva nzi ni imyuka itatu nabonye kandi numvise ngewe ubabwira ubu ngubu ntabwo nigeze ndaguza ndabanza mbwira abatwumva ntabwo naraguje ariko imiryango y'iwanyu ufite amakuru mfite amakuru kandi ayo makuru kubera ko nabonye nta kiza kiyabamo urumva nabyibutse nsanga iwacu turya neza tunywa neza ducisha abantu inshuro birangira umwuka w'abapfumu wo kuraguza udukenesheje birangira noneho njye ntangiye guca inshuro mfite imyaka 15 nyicira bene mama data arwaye yararembye baramuroze birirwa bamuvuza inkoko bazanibuka ko hari inkoko bajyaga bazagamba amarembo ngo niziturinda ibindi bagatera imiti ngo ni burya ninjira ahantu mu cyaro ugasanga igiti gitewe hirya y'irembo mu by'amareke n'icyo hari ibyo baba baratsindiye aho gukiraho njye Imana yarambwiye ngo urugo rwose nzajya ninjiramo ikintu nzajya mbanza gukora njye ntera isengesho niyo mpamvu noneho rero urumva ko njye nakuze mbireba ariko noneho ngira n'umwanya wo kubyanga ngira n'umwanya wo kubyanga ngize amahirwe rero mama nawe nari mfite mama w'umutesi wari n'imfubyi iyo bajyaga kuraguza baravuga ngo uriya nta bwenge afite ntabwo bajyanaga mama noneho mama amaze gupfakara aho ushatse kuvuga wa mwuka noneho uba ya mpano itari yo mu ntuze impano y'indaguramutwe byaje kumusohoraho mama yaje kubura umuryango muri jenoside urarangira abura n'umugabo yicwa n'uburozi muri icyo gihe urumva mama araruha mama yari wamutazi kujya gura n'igitenge mu isoko mama yari wa mumama utamva niyo yabyaraga papa niyo yamukoraga ibintu byose mama yari mutesi mama rero aruha wa muruho kavuna umushyikaho ese umuruho wa kavuna nakoreka uruho munini nk'uwa kavuna nibuka ko ariko yaje abivuga wamushyitseho rero kandi uwo nguwe nta byeru yari yamushyiriye nta nubwo yari yagiye kumuraguzaho yaramusanze ari gusarabura baramubwira numva ko rero abo ngabo bo ushobora no kujya guhaha mu isoko mu cyaro nyine ureka turiho twivugira kuko ariho nabibonye wabyumvise noneho mwabura akavuga ati wa mukobwa we ibi n'ibisakuba bene uwo muntu rero ntabwo umusubirishamo ngo agusubiriremo ngo akubwire ngo nabonye ibi ni ibintu kubera ko ari impano iri mu mutwe y'indaguramutwe arakubonye ahita abihabwa arabiguhaye ntabwo uri bwongere kubimubaza ngo abikubwire noneho hakabaho n'uwo mwuka w'ubupfumu umwuka w'ubupfumu rero akaba ari ahandi ushobora kuvuka mu muryango ufite impano muri wowe noneho uko wavukiye mu muryango icyo nacyo hari icyo nyivugaho nari mfite masenge yari umukristo cyane yari umukarismatika ari umukristo cyane yapfuye akiri umukobwa ariko akuze noneho iyo bajyaga kuraguza najyaga nyine nicaye abandi rw'abanyogokuru mwumva baravuga ngo bababwiye ko uwo masenge muri yo harimo impano y'indagu noneho bakamubwira ati turashaka kugira ngo tukujyane mapfumu tukwatuze ujye uragura arabahakanira we rero n'umusore upfa yarawuvuze kandi aravuga ati nimumpambe mu rugo muzanjyane mu irimbi kuko ndi umukristo arinda apfa ashobora guhura nakakubwira ikintu ariko ntiyajyaga ajya muri ibyo by'ubupfumu sinigeze mbona yemera ko bamuterekeye abapfumu barerekwa barerekwa icyo ni kimwe urumva yuko icyo nacyo gihari turi kugendana ni ukuvuga ngo hari umuntu ushobora kuvukana impano z'Imana muri Imana ikazimuha ikamukumwija Uwiteka abwiye Yeremiya ngo nakumenye ntarakureba kwereza kuza mu hantu zanyu ndiki amahanga hari abantu bavukana impano muri bo akavuka ari umunyempano afite umwuka w'impano ariko uko yavukiye mu muryango urabuza abapfumu bakagira iyerekwa ry'uko wa muntu ariho umwuka abantu banabyumve neza hano kugira ngo basobanukirwe uyu muntu uvukana impano amahitamo ye niyo amwereka aho akorera
hari uhitamo akorera. kuzikoresha mu myuka y'ubupfumu cyangwa mu mwuka w'umwisi cyangwa se akabikoresha mu mwuka w'Imana. Turaza no kuhasesengura cyane. kandi koko abapfumu barerekwa Barerekwa. turi mu giterane ahantu bita Gomba muri Uganda Gomba na Mayiru gutya turi mu giterane Ni he ubwo? Icyo gihugu? Uganda Uganda ukazashemba bure gutyo ukagenda ukagerayo ni ukuvuga ngo turi muri icyo giterane ahantu twagikoreye ngo ni ku iruhande rw'inzu y'umupfumu niho hantu twari twagikoreye uwo mupfumu yaraje mu giterane anyandikira agapapuro arambaza ngo nitwa nde ngo nimero yanjye ya telefone ndamubeshya mubwira amazina atariyo na nimero itari ahita nsubiza ngo urambeshya icyo ni icya mbere dukora igiterane tukirangije arambwira ngo uri marayika murinzi Imana yahaye abantu nuko yambwira aranambwira ngo uyu mwaka uzakubera mwiza kandi umbabarire kuko na disturbinze ivuga butumwa ryawe hano arangije arambwira ngo ni musengere abantu batiye wowe wa mupfuma arapfukamye nibwo nabimenye urumva barerekwa noneho ntiwumva kandi baranahanura nibyo mbabwira farabuze uburyo mwaka wa mbere mwiza mu myaka yose nabaye ndagira ngo abantu baze kuva muri conference ndabihuza niho hahandi umuntu akizwa yakuza kwa Pastor Mutesi ukamuhanura ibizamo cyangwa ibyamubayeho none yajya kwa Pastor Faraswa nakayimuhanurira warangiza akumva aravuze ngo uzi ko ibintu umupfumu yabimhanuriye impamvu ki wa mupfumu yabihanuye wa mupfumu ntabwo ubupfumu bwe ari ubwo yagiye kugura ntabwo ari ubwo yagiye gucisha ahubwo n'impano yari iri muri we arangije barayeza barayatuza bayihindura umwuka w'ubupfumu asigara akorana n'imiti akagira imiti akaragura agapfumura ariko muri we umuzi wa bwa bupfumu bwe ari impano yo mu mutwe yavukanye ubwo rero niwe abantu bazajyaho ukumva ngo yamubwiye ibintu ngo n'Imana irangije ngo imubwire bimeze nk'ibyo ni ukubera iki wari umwuka w'Imana yari yavukanye ariko kubera ko yavukiye mu isi y'umwijima mu muryango utemera Imana za mpano ze kubera ko abapfumu bandi nabo berekwa bagenda gikuru bazatuza baziterekerwa n'imihango bazikoreraho hanyuma atangira kuzikoresha icyo kintu tucyumvikane ubwo tumaze kumva imyuka y'ubupfumu ingahe ibiri umupfumu wa mbere ni wagiye kubucisha akabukoresha wa kabiri ni wabuvukanye ariko ntabujyane mu by'Imana bakabwereza mu gikurambere cy'imiterekero noneho rero ahubwo rero batandukanye n'umwuka w'Imana uwa wundi wavukanye impano z'Imana rero we ni ukuvuga ngo igihe icyo ari cyo cyose ibuka ko hari n'uzihabwa kubwo kwakira Yesu ni ukuvuga ngo uwo nguwo ni ukuvuga ngo yakizwa atakizwa azahanura uwo ni wa wundi uzanagwa ariko nubwo yaguye impano y'Imana igakomeza kuba hehe kuri we cyangwa ubwo hari umugabo ntabwo ndi umuvuga izina yajyaga nahanura yanasinze sindi umuvuga oya tureke n'ibyo kuri TV1 uyu mugabo wari umuhanuzi wapfuye yitwa nde niwe wigeze atanga ubuhamya from Uganda ku Imana yagiye imukoresha yiga kanendera uyu watumye wategetse igitoki kigahita kera mu minota ingahe Butare mbese Uganda nzirutse gupfa niga ariko nziga atari umupfumu umukozi w'Imana yanabaye pastor mu burasirazuba hari Rwamagana wumva noneho ikintu nashaka kuvuga yatanze ubuhamya ukuntu yari yasinze noneho umuntu akanya ngo dore cya gipastor cyasinze ngo ngaho nombura umukozi w'Imana Kazimir ngaho sengero uriya muntu akiri nyonje arangira aravuga ngo ndaguhagurutsa mwiza ntabwo ati singuhagurutsa mu izina rya Kazimir atabwo ndaguhamagurutsa mu izina rya Yesu Kristo umuntu inyonje muvo uwo rero nitwagiye gusenga turi kumwe n'umuntu tugiye gusengera umuntu ati ye baba we atubwo na runaka muri kumwe n'ubusambanyi bwe n'ukuntu afite abagore bagera muri 7 nawe uje kunsengera none dayimoni iri mukubise atumva ati mu izina rya Yesu utarigeze asambana uve muri uyu muntu urumva nawe yakoze n'akazi bararondora ikindi iyo mpano yivuge yitwa impano karemano iryo akora umuntu yasenze atasenze yejeje ndaza kugira icyo nyivuga none akaba rero noneho n'indi mpano umaze gukizwa uhabwa ukajya ugasenga ubwo kwegera Imana
kuko gutitiriza imana no kubw'ibyo imana ishaka ko izagukoresha no kubw'ishyaka ufitiye umurimo iki w'imana imana ikakoreka avuga ati uyu muntu ntabwo ari uwo kugirirwa neza, nta nubwo ari uwo kuba umuhanuzi, uyu muntu ntiyari uwo kujya kuvuga ngo imana yavuze, ariko kubw'ishyaka n'umwete n'umuhate mbona afite ku murimo w'iki w'imana ndamuhiza impano. Bishatse kuvuga ngo hari ibintu imana iduha bitari biteganijwe. Turi kuvuga ku y'ubuhanuzi, agahita ahabwa impano y'ubuhanuzi cyangwa yo kwegeka cyangwa gukora iki ibitangaza, ariko akayihabwa bikurikije uburyo imana yamubonye, ishyaka imana yamubonyemo n'umuhati imana yagize gute yamubonye. noneho rero wivuze ngaho ni gute tuzabatandukanya aba bantu babiri? icyo ndumva ari uragisubiza. Valentine avuze ibintu byinshi fara ati ibintu byinshi kandi tuzanagaruka adusobanurire ibintu. Reka dusomere ijambo riri muri Ezekiel ibice bya 13 kugira ngo ba bandi bajya bavuga ngo hari abahanuzi b'ibinyoma bumve ko abahanuzi b'ibinyoma batadutse uyu munsi. No mu gihe cya mbere mu Isiraheli bari bafite abahanuzi burya b'ibinyoma ngo bajyaga babona iyerekwa ry'ubusa kandi ry'ubupfumu, ndetse ngo bakanavuga ngo Uwiteka yavuze atagize gute atavuze. Abo ngabo rero birivuga yuko batazamwiteraniro ry'iki ry'Uwiteka. Imana tugire neza cyane. Reka tuwasome. Haravuga ngo abahanuzi b'ibinyoma bavuga. Ezekiel kangahe? Ezekiel 13. Turasoma tugeze ku murongo aho wa 9. Wenda turekeraho. Maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu uhanurire abahanuzi ba Isiraheli. Bahanura kandi ubwire abajya bahanura ibyo bibwira mu mitima yabo. Wabyumvise ubwabo uti bivuga ngo hari n'abahanuzi bahanura ibyo bigira gute bibwira mu mitima yabo. Cyo kirere France koraza kukitubwira. Nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uku niko umwami Uwiteka avuga ngo bazabona ishyano babahanuzi babapfapfa bakurikiza ibyo bibwira kandi ari ntacyo beretswe. Yewe Isiraheli we, abahanuzi bawe bameze nk'ingunzu zo mu kidaturwa. Ni muri akazamuka ngo mujye mu byuho byo mu rugo rw'inzu ya Isiraheli. Habe no kubiziba ngo mubone uko muhagarara mu ntambara ku munsi w'Uwiteka. Babonye iyerekwa ry'ubusa n'ubupfumu bw'ibinyoma, kandi baravuga bati niko Uwiteka avuga, nyamara Uwiteka atari we wabatumye. Ariko bemeza abantu kwiringira ko ijambo ryabo rizasohora. Mbese iyerekwa mwabonye si iry'ubusa? Ubupfumu mwavuze si ubw'ibinyoma? Ubwo muvuga muti Uwiteka yavuze kandi ari ntacyo avuze. Nicyo gituma Uwiteka avuga ati, kuko mwavuze ibitagira umumaro mukabona ibinyoma, nuko dore ndabibasiye, niko umwami Uwiteka avuga. Kandi ukuboko kwanjye kuzibasira abahanuzi babona iyerekwa ritagize icyo rimaze, bagahanura ibinyoma. Ntabwo bazaba mu nama y'ubwoko bwanjye, kandi ntabwo bazandikwa mu gitabo cy'inzu ya Isiraheli. Habe no kwinjira mu gihugu cya Isiraheli, namwe muzamenya ko ndi umwami Uwiteka. Imana imumugisha Pastor Valentine kubwira ijambo, ngira ngo umuntu wese uhanura ari bwisangemo kandi agire uko abyumva. Abavuga ngo iravuze itavuze, abakoresha ubupfumu bwabo, izo ndagu n'ibiki ibyo bintu byose, abiringirisha abantu ko ijambo bavuze rizasohora, no kuvuga ngo Imana ibababarire cyangwa se tubabarire ibese kandi bari kwisubiramo. Yego, cyangwa se tubabarire kuko turi mu kazi kamwe. Hanyuma rero ndagira ngo mu minota isigaye twebwe ubwo twarangije no kuvuga, turagaruka kuvuga tuvuga nimero za telefone. Mu minota isigaye turashaka kwakira Pastor François nawe akadusobanurira, akadutandukanyiriza ubupfumu n'ubuhanuzi. Wenda mu kanya abayakano kumeze nk'akajoke, ndavuga ni bajye bamagara Valentine, ariko ndabizi neza ko Yesu uri muri nge abirusha imbaraga, yabohora kandi yakora. Si n'ubwa mbere, si n'uwa mbere, si n'uwa nyuma nsengeye cyadusenganye, Imana igakora imirimo n'ibitangaza. Gusa nanjye hari ibintu bishya mba numvishe, ibi bintu nabyo umuntu ahita bisengera
akabisenya mu gisirikare igihe cyose ahora refreshing. yego umuntu ahora yiga yisubiramo turi abasirikari beza rero bogejwe mu maraso ya Yesu. Duhora dukeneye ayo makuru. Mbibutse ko ngiye gusengera abana banjye kuko jewe ubwo ngiye kurisengera abana ngiye gukubita uwo mwuka utazafata abana banjye gatoya. ari nayo mpamvu abana twebwe turi kubyara bazifite amahirwe menshi kuko twe twakijijwe turufite ibyo turwana nabyo. no muri kwa kurwana tubisenya rero abana bacu bo ntibazaruha cyane. mbibutse rero ko ibi bintu nk'uko bivuze turakwakira igisekuru icyo nashakaga kuvuga kuri cyo yaravuze nuko iyo ukijijwe neza ni n'umurage mwiza ku bana bawe, kuko uyu mugisha Imana itanga ufata ibisekuru 20. umugisha Imana iha umuntu ufata ibisekuru birenga 20. mu gihe ibi bavugaga byo mu bapfumu byo mu ndago ufata ibisekuru 4 ufata ibisekuru. Wenda gato abantu bashobora kwibaza nka reference cyangwa izo ni reference zakozwe research bayabayeho. Uretse ubutaha wenda nzakigusubiza nashakise iyo mirongo neza, ariko ayo ni amakuru yizewe. Nyemere nk'umuhanuzi umaze imyaka 22. uzayatuzane. So ikintu nashaka kubwira turayikeneye. Surusi ishobora kuba igitabo, surusi ishobora kuba iyerekwa nagize, surusi ishobora kuba Bibiliya. Nta kibazo. Ibyo byose tuzabivugaho ubutaha. Kubera iminota mumbwiye kandi numva nshaka kurezima no kugira ngo abantu tubakure muri confusion. Kuko abantu nibumva turi kuvuga imikorere yo mu bapfumu, imikorere yo mu bumana, n'imikorere yo mu mwuka wera, kuba twatinze mu bapfumu si uko dushaka ko abantu bajyayo babyumve neza, ahubwo turimo turakurura amakuru y'uwo turwana nawe. Iyo urwana n'umuntu umuzi birakorohera kumurwanya. Iyo urwana n'umuntu uzi, iyo ufite amakuru ku mwanzi, iyo ufite amakuru ku muhanganye, bikorohera kumurwanya. Kenshi rero twigishwa amakuru y'iby'iwacu ariko ntidukurure n'amakuru yo ku mwanzi. Si uko rero dushaka ko abantu bajya muri ibyo, banyumve neza. Tugarutse wenda mwahereye ku mwuka w'ubupfumu, nababwiye ku bintu bijyanye na Ryangombe. Ryangombe abantu bahora bibaza, hari n'abantu bavuga ngo ndirukana Nyabingi. Rimwe na rimwe nk'uko Mutesi yabivuze, ugasanga uri kwirukana n'ikintu utazi. Mu by'ukuri Ryangombe twamuvuzeho gato, ndetse na mwene data yagerageje gusobanura, niyo watangije ibintu by'ubupfumu n'ibintu byo kubandwa no guterekera ibintu nk'ibyo. Ryangombe uyu yarinde yari umuhigi, ngo wari ufite imbwa nyinshi. Bumve uyu muntu wari we. Mu idini gakondo ni nkaho bamufata nka Yesu. Ubyumve neza. Noneho hakaba indi mana data yo mu ijuru irenze uko tuyizi. Noneho nihuse uyu Ryangombe muzi ko yaje kwicwa n'ihembe. Noneho iryo hembe rikamujugunya mu giti. Niyo mpamvu muzabona abantu bakunda ibintu byo guterekera, hari igiti ni icy'umuvumu, ngo nicyo cyamutabaye. Ubwo nabyo tuzasesengura ubutaha neza n'icyo kuvuga kuri Ryangombe, kuko afiteho amakuru menshi uburyo byagenze, uburyo icyo giti cy'umuvumu, impamvu abantu bakunda kugiterekerera, ni ihembe ry'imbogo ryamujugunya aho ngaho. Aho rero niho hazamo rero abantu babandwa. Kuki se kare nababwiye nti hariho bita Binego. Binego umwe mu bahungu ba Ryangombe, umuntu waterekera iyo imandwa atabyara, ngo uyu Binego yishe umuntu igitambambuga, umwana. Ni imandwa mbi cyane, ni imandwa iteza ibyo bibazo byose. Bavuga rero ko uyu ari from ahantu. Mwibuke ko Ryangombe ajya ku rugamba yari yaraguriwe n'uwitwa, reka wenda amateka ya Ryangombe no kuyavugaho cyane, reka tereke. Ariko reka mvuge kuri Nyabingi. Nyabingi yari umugore. Abantu birukana Nyabingi bajya bamenya ko ari imandwa y'umugore, cyangwa se uko byagenze, ukuntu yagiye za Kabare. Nawe ariko ushobora gukora research zawe
ugafata ibitabo ukabisoma. wagiye Karagwe n'indezi Uyu ni Nyabingi. Uyu ni Nyabingi. amateka y'injya munumva bayavuga. Tuzamuvugaho bihagije ubutaha dufite umwanya. Reka ibi bintu tugerageze tubitandukanye noneho. Twavuze ibintu cyane tutavuga reference biblique bibonekamo, ariko hari iyo yasomye muri Ezekiel itubwira ko iyo myuka y'ubupfumu Bibiliya ni ukuvuga ko na kera iyi myuka y'ubupfumu yari ihari. Ntabwo Kristo muri kuvuga aho yavuye. Kandi ibyo iyi myuka aho yavuye nta twavuze mu gisekuru cy'iwacu, kuko n'Abisiraheli nabo bari bafite icyabo gisekuru, ari naho wumvishije kidini gakondo y'Abisiraheli yasomye muri Ezekiel. Ntucike nshaka definition y'umwuka w'ubupfumu n'umwuka w'Imana. Nibyo rero ndibuze kugeraho mu kanya, ndi gushaka kuza kwinjiraho, kuko no mu Bisiraheli ibyo bita Imana y'Abisiraheli hakazamo ibintu bya Judaism n'ibindi byinshi tuzagira umwanya wo kuvugaho. None yari introduction y'ibyo twifuza kuzavuga. Reka ne gukoresha amateka cyane, mvuge ibintu uko tubyumva. Umwuka w'ubupfumu nawe uri mu bice, ari nabyo mwene data yasobanuye. Reka bari wo mperaho. Ari abacisha iyo myuka bakayicisha, ibyo bita gucisha mu Kinyarwanda. Hakaba n'umwuka n'umwuka wavukanye, mbega iyo mpano yavugaga kuvukana. Ariko yo turaza kuyisanga no mu bice byombi, icy'ubuhanuzi n'icy'umwuka w'ubupfumu. Mu cy'umwuka w'ubupfumu rero niho uzabona abantu baraguza impano yitwa umutwe, ngo baraguza ibiki b'umutwe. Nta kintu abanza kuraguriraho, si ngombwa ko atera inzuzi, si ngombwa kumuha ibyero, ntimwere kumuha ibyero, sinzi ibyero ari ibiki, ariko ubwo mu mwuka w'ubupfumu ingemu. Hari abatera inzuzi, abaraguriza ku nkoko. No mu mico y'abazungu mbibutse ko ari abazungu uzabona gufasha ikiganza akakubwira ibyawe byose asomye mu kiganza cyawe. Abantu bagenda mu mahanga ibyo bintu barabizi, ko ushobora guhura n'umuntu akakubwira ati nyereka mu kiganza cyawe, akagusoma akakubwira ibyakubayeho, ibikuriho ndetse n'ibizakubaho. Iyo nibyo bita kuraguza umutwe muri iyo myuka y'abapfumu. Rero ngarutse wambajije ngo ubupfumu ni iki? Ubupfumu ni imigenzo gakondo ijyana no kubandwa no guterekera ndetse no kuraguza ariko ishingiye ku idini gakondo cyangwa se ku migenzo ya gakondo cyangwa ku mico gakondo, kugira ngo abantu babyumve neza. Mbibutse ko buri gihugu cyose gifite imigenzo, imico, imigenzereze gutyo, nabyo tuzabivugaho ubutaha. Ubuhanuzi rero bw'Imana ni ubuhe? Ni iki? Ubuhanuzi bw'Imana definition yabwo ni ubutumwa buturuka ku Mana ukabwirwa abantu bayo. Haleluya. Amen. Mbibutse ko hari n'amakuru tujya twakira, hari icyigisho ngira cyitwa ngo amakuru avuye ku mutima w'Imana. Hari n'igihe twakira amakuru atavuye ku Mana, ahubwo atavuye mu rugo, ahubwo avuye mu baturanyi, akava ku bakozi bo mu rugo, akava ku baja bo mu rugo. Aya makuru atarayo ku mutima w'Imana. Niho nshaka gusobanura ku gice cy'abahanuzi. Hari igihe umuhanuzi akubwira ibintu asomye ibyo uri gutekereza, cyane cyane yafitiye impano avukana. Ashobora kukurondora ibintu uri gutekereza, hati Imana iranze. Ni naho babahanuzi bamwe na bamwe bayobye, reka mvuge bayobye, bamanipuletinga abantu. Atuzi ko ambwiye ibyanjye byose. Uyu muntu ufite iyi impano nkuko mwene data yavuze, niyo yaba yaraguze irakora kuko ni karemano. Ariko aya makuru aguha ntabwo ari amakuru avuye ku mutima w'Imana. Muze kumva difference iri hagati y'umuhanuzi uri guhanura akoreshejwe n'Imana. Uyu muhanuzi waguye akabivamo, nkurikire cyane, akabivamo, asigara akoreshwa n'impano ariko adakoreshwa n'Imana.
ni ibintu nabizo muri iki gisate cy'ubuhanuzi mugomba gusobanukirwa. Kuba umuntu ari gukoreshwa n'impano ariko atagukoreshwa n'Imana, umutima w'Imana nabwo twavuga ibiburanga kugira ngo umenye ko umuhanuzi ari gukoreshwa n'iki? N'Imana. Imana idufashe. Reka ngerageze kugira ngo abantu bave muri confusion babyumve. Hari icyo bita guhangwaho Bibiliya ivuga. Murabyibuka witwa Sawuli ngo umwuka umuhangaho, kandi tugomba guhangwaho n'umwuka. Ntabwo umwuka ugomba kuduhangaho. Umuntu ukoreshwa n'Imana ntabwo umwuka umuhangaho, aba mu buzima bw'umwuka. Nubwo Sawuli yari ari guhiga Dawidi ashaka kumwica, ngo ageze ku gasozi k'abahanuzi, maze mu byumva iki kintu, ngo umwuka agira gute? Amuhangaho, ngo arahanura. Kandi binahanure kuri Dawidi byari byo. Aje ako kanya ahita yigenda. Hari abantu rero babayeho mu buzima bakibwira ko bagikorana n'Imana kandi ari uguhangwaho. Ibi bintu byo guhangwaho biraza no mu idini gakondo, ariko nta mwanya afite. Ariko reka mvuge kuko mwasobanuye cyane ibyo mu idini gakondo, reka mvuge ibyo mu buhanuzi bw'Imana. Umuntu ashobora guhangwaho, uvuga ngo avuye gusambana kandi Imana ikamukoresha. Sinzi nimba ari Imana yahanzweho, ni impano iri kumukoresha, ariko si Imana iri kumukoresha, ni umwuka wamuhanzeho. Guhangwaho rero biri buryo bubiri. Ushobora guhangwaho n'umwuka w'Imana bitewe n'iki Imana ishaka kubwira abantu, ubwoko bwayo. Ushobora no guhangwaho n'imyuka mibi. Mbibutse ko n'imyuka mibi nayihanga ku muntu. Kare hari ikintu mwavuze ngo hari umuntu ufite impano karemano ushobora kurondora abantu. Hari n'umuntu ucisha kandi akakurondora. Ndagira ngo mubyumve. Mbibutse ko imyuka ikorera mu isi ari ibiri. Ni umwuka w'Imana n'umwuka wa Satani cyangwa se w'ubupfumu. Iyo myuka ni ibiri ikora mu isi. Iyo umuntu atari gukoreshwa iteka irasimburana. Umuntu aba ari gukoreshwa n'umwe muri iyo myuka igihe cyose. Ni ukuvuga imbaraga zikoresha abantu, la puissance de son monde, uturuka ahantu habiri. Imbaraga zikoresha abantu ni imbaraga z'Imana cyangwa ni imbaraga z'umwijima. Mbibutse ko n'izi imbaraga z'umwijima nazo zifite imbaraga. Kare kuri ntuza cyane imwe twari turi ko nabibabwiye kwa ntuza kwa Farawo ukuntu byagenze. Ubwo Mose yatereraga inkoni hasi, n'abapfumu ba Farawo bagaterera inkoni hasi, itandukanirizo ryabyo byabaye he? Nuko inzoka ya Mose yamize utundi tuyoka abo bapfumu bazanye. Nukuvuga Mose yari afite inkoni ayiterera hasi hinduka inzoka. N'abapfumu ba Farawo amubwira ati ibyo ukoze ni ibintu bitoto, n'abapfumu banjye bagira bate barabikora. Bivuga ngo hari imbaraga z'Imana ziri hejuru y'imbaraga zibyo. None ngo n'abapfumu be barabikora, nabo baterera inkoni hasi. Ariyo mpamvu ushaka kubwira abantu ngo mwitonde cyane mutazagwa mu rwobo mugwita ikiziba, utagwa muri confusion. Ngo akoreshwa ngo ibitangaza. Bibiliya Yesu yarabivuze ngo mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, ngo ndetse bakora ibimenyetso n'ibitangaza. Ukiri amafaranga nta guciye mu ijambo nyibukije akantu. Maze gukizwa nagiye kuba icyangugu hariya mu itoro ryo mu Burunga aho basigaye bita Yerusalemu. Aza kuza umupasiteri umwe wari uvuye i Bugande ntashatse kuvuga, yari umukongomani. Arahanyura, nari umuntu ukunda gusenga cyane, sinaburaga amasengesho y'iteraniro muri ADPR. Hatwe mu masengesho y'iminsi ibiri. Yahaje ariko wa gatandatu. Ahageze abanyempano bose afata ikirere cyabo. Urabyumva neza? Afata ikirere cyabo. Mu Burunga bari abantu barimo abanyempano pe. Ariko afashe ikirere cyabo. Harimo umukecuru ngira ngo uyu munsi aracyariho. None uwo mukecuru yari yaturutse muri Kongo. Yakundaga kurwara umutwe. Umugabo arasenga ntabwo yigeze amukoraho. Oya, we yagiye nko mu nguni hari y'icyumba cy'urusengero, aravuga ngo hano harimo umuntu urwaye umutwe. Ngura mukecuru ngo najya hagati mu musengero. Uwo mukecuru atuye munsi y'urusengero ariko ari umunyamasengesho akunda kuba mu rusengero. Araza ahagarara hagati yacu twese. Nibuka ko twari turi kumwe na mwarimu umwe utuye ku Kadashya, uba uri muri passion. Turugendana. Turasenga, arasenga, ntiyigeze amwegera, ntiyigeze amukora, nari impari. Umukecuru aragwa. Aguye nyine urabona ibintu byo mu masengesho. Twe
twese tumujyaho turatogesha turirukana mu izina rya Yesu. Noneho mwarimu w'itorero w'umudugudu amurambika ikiganza mu mutwe. Akikimurambika mu mutwe hajemo ingegene ebyiri z'ibiti. Nukuri ni ibintu nari mpagazeho ebyiri zisohokana n'umusatsi. Ahantu zasohokeye cyane, ahantu zasohokeye ntabwo habonetse igisebe cyitondera, nta n'uruhara rwahabonetse. Kandi wari ubivuze ntabwo ari we wamukoze. Yaba ari umukozeho twari kuvuga ngo nibyo yakoresheje, twari ko tuhita tubivuga tubigendana. Icyo genda byibuka twavugije induru, urumva abuzukuru bamwe baza kubireba bajya kubitwira. Mu kintu ashatse kuvuga rero izo mbaraga z'abadayimoni icyo ashatse kuzivuga tubigendana ni imbaraga zitagira garanti, zifite garanti zirangirana. Abo kanya byabaye gutyo yitwa ko akiza umutwe, ariko umutwe arakomeje arawurwara. Nyine ikintu kiza nibyo nari ndi kuvuga. Igihe cyabaye ku gihe cya Mose nuko inzoka ya Mose nubwo aba bapfumu batereye nabo inkoni zabo hasi kare, nubwo wambajije mu kiganiro twa turimo ngo tandukanye inkoni ya Mose n'inkoni z'abapfumu. Kurigira neza TV, kurigira neza TV ajye begerayo naho barebe nta kibazo. Anahasobanuye bihagije, uwabishaka kumva ubusobanuro aze kuhajya. Nibizo mwene data avuga ikintu kiranga izi imbaraga za Satani ni no garanti. Ahagurukije ikirema ariko nyuma y'ibyumweru 2 kirongeye gihindutse ikirema. Aragusengeye wenda ubonye amafaranga menshi, ariko mu gihe gito cyane aramanutse inyatsi umuyagura yahuha gukiza uburwayi ejo buragarutse. Donc ni ibintu bidafite garanti nkuko kare nabisobanuye kuri Gira Neza TV. Ndavuga ngo ni nk'ishenete ya pirate ishashagirana, ariko mu kanya gatoya igahinduka umwanda. Mu gihe ibintu by'Imana bishobora kugenda bituje ariko bifite garanti. Imana yavuze irakirindira gikurikira. Imana yavuze irakirinda ikanagikurikirana. Tukiraho rero ku mwuka w'ubupfumu, umwuka w'ubuhanuzi, n'iminota iragiye ngira ngo tuzagira undi mwanya uhagije. Tuzagaruka nka gatatu dusobanura ibi bintu kuko ni ibintu byinshi cyane. Tuzafate n'umwanya wo kubisengera, gusengera abantu. Wowe turanafata none ntabwo kandi noneho ikintu twakwibutsa abantu batwumva nuko ibi bintu dukoze ntabwo ari ukwamamaza imbaraga z'abarozi, nta nubwo ari ukwamamaza umwuka w'ubupfumu ngo abantu bageyo, ahubwo ni ukugira ngo abantu batwumva n'abatureba bahite bareba ubuzima bahagazemo, ibyababayeho n'ibiri kubabaho, barebe nimba muri izo mbaraga ntaziri kubarwanya. Tukiri ahangaha rero ariko mbibutse bari kubugome banizereye. Mbibutse iki kintu, mbibutse nubwo tutatinze ku mwuka w'ubuhanuzi bw'Imana, mbibutse ko hejuru y'imbaraga z'abapfumu hari imbaraga z'Imana. Amen. Hari Yesu watubambiwe. Haleluya. Hari cyo bitara restauration de l'autorité. Ubwo turi kugera mu byo nakita umwanzuro, kugarurirwa ubutwari. Yesu agarutse mu isi yaravuze ngo dore mbahaye iki ubutwari bwo gukandagira inzoka na scorpion n'iki ibintu byose. Duvuga ngo nous avons la puissance, dufite imbaraga zidomina izo mbaraga zose mwumvishe. Bibiliya iravuga ngo umuntu ari muri Kristo Yesu Kristo. Haleluya. Ababaye icyaremwe gisha. Iyo myuka yose wumvishe, izo mbaraga zose wumvishe zo kugutera ubwoba, hari Yesu wakubambiwe, hari Yesu wanesheje. Haleluya. Haleluya. Ubwo atagipfa natwe ntitukigeze gute ntitugipfuye. Imana ishimwe. Ndumva understand the truth. Haleluya. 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 Buri wese yagira asoza avuga kuri izi mbaraga z'Imana, azisobanuraho, avuga gukomera kw'Imana, avuga ubushobozi twabonye muri Kristo Yesu. Haleluya. Hari urufunguzo, hari ubundi butware twabonye budomina izo mbaraga, busenye ibyo bicaniro. Mana ishimwe. Nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima. Arakantu tutasobanuye, umwuka w'ubupfumu winjiye mu itorero, abantu bagomba gutandukanya n'umwuka w'ukuri w'Imana. Imana idushoboza ubutaha tuzabisobanura. Ni naho navuze ngo hari igihe umuntu ashobora kuba ari gukoreshwa n'impano ariko atari gukoreshwa n'Imana. Amasaha yagiye, iminota yagiye, ariko ubutaha Imana izadushoboza. Wifuze kumenya amakuru ava ku mutima w'Imana kuruta amakuru y'impano,
yego mwumve Elisa niko byagenze n'abahanuzi 150 kandi ibintu bamubwiraga byose byari ukuri. Baramubwira ngo waruzi ko shobuza ari gukurweho urirwa umwirukanka inyuma, arababwira ngo ndabizi ariko nimugeze gute nimuceceke. Yarafite andi makuru, Imana ishimwe ko nyuma yo kumukurwa, nyuma yo ku mutima w'Imana impano ziri kubona ko yari bumukurweho, ariko bo amakuru yo ku mutima w'Imana arerekana yuko nubwo mukurwa ariko ari bumukureho umwitera. Imana ishimwe ari mukureho icyo bita double portion, ari mukureho andi mavuta. Imana ishimwe. Hari ibintu abantu baguhanurira ariko ukwiye kubabwira ngo ndabizi ntubihakane, ariko nimuceceke kuko ngiye gusenga andi makuru ngiye kuzana mashya. Imana ishimwe. amen. Nubwo umbwiye yuko kuko ntaguhaye ituro ndi burware, ariko hari ahandi hantu nzi njya nihina ibyo wasengeye ibyo wanyaturiyeho bibi bigatagaciro. Imana ikanyumva bigatagaciro. Niba ngo umwenda wari ukingiza hera watabutsemo kabiri kugira ngo dutambuke twinjireyo. Imana ishimwe. Witerwa ubwoba n'iryo terabwoba ry'abadayimoni n'abakozi be mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Tugiye gusenga Imana dusengana n'umuntu wese kuri iki kiganiro. Harakaririmbo nkunda kumva mu rugo kavuga ngo ndabona yinda umushyitsi afite ubwoba bw'ibihe ahora atinya iby'urupfu buri joro ntasinzira. Muririmbira indirimbo zihumure nyuma y'ibihe n'ibicu hari ubundi buzima. Hari ubuzima iyerere nyuma y'ibyo bintu byose hari ubuzima. Data yaraneshe dufite ubuzima kubw'imbaraga ze dufite yo tuzabaho no mu rupfu dukomeze dushyire mbere dushimire ihoraho. Haleluya. Kwa data dufite ubutware dufite ubushobozi iyo twizeye amagambo ye nk'uko yayatubwiye. Ku musaraba haturuka iriba rimara inyota twahanywereye amazi meza amazi y'ubugingo. Amen. Kare hari akabazo wambajije dusoreje ubu. Wambajije ngo abantu bagendera ku ndagu zitandukanye z'abantu batandukanye. Ndagira ngo babwire ushobora kuzigenderaho kandi Imana yaramaze gusenya izo ndagu kuko twabonye ko hejuru y'imbaraga z'abantu, hejuru y'imbaraga z'abadayimoni hari imbaraga z'Imana. Se Magayane yari umukristo cyangwa yari umugakondo? Yari gakondo. Magayane, Nyirabiyoro n'abandi bose n'abandi urumva. Ariko wowe ugakomeza kugendera muri icyo kigare. Ndetse iki kintu twari Imana izadufasha ubutaha tubivugeho ukuntu hari n'igihe umwuka w'inyoma uzerera. Ese uyu mwuka w'inyoma turuka kuri Satani, ariko ushobora guhagarara imbere y'Imana. Mwibuka abantu bavuga ngo nuko umwuka w'inyoma ahagarara imbere y'Imana. Wibuka ko Satani yigeze ahagarara imbere y'Imana asaba Yobu. Ndagira ngo ubushize hari ikinyamakuru kimwe nabibwirijeho, uyu mwuka w'inyoma abantu baba confused yuko ushobora kubuturuka ku Mana. Hoya ni umwuka ushobora kugusaba. Noneho ubutani tuza uzadusobanurire ukuntu nzasuka umwuka w'inyuma ku bahanuzi uzakitubwira. Unatubwira ukuntu umwuka umuntu ashobora guhanura kandi yarapfuye urumva no gushikisha uburyo bashitse Samuel. Ibyo bintu uzabitubwira mu kiganiro cy'ubutaha. Turabararitse kuri Nkunda Gospel ibi bintu nanjye ndi kugenda niga. Harimo n'ibindi byinshi tuzaganira. N'uburyo umuntu ashobora kuguhanurira ibintu ari umukozi w'Imana kandi wizewe utavangirwa, ariko Imana ikinjira muri we akaguhanura ibintu bigendanye n'ibiri ry'umutima. Icyo gihe rero ntabwo aba ari Imana iri kumukoresha. Nibyo kare nasobanuye. Ni impano. Hari ijambo rivugaho hano. Ndarizi mureke tuzarisome. Nibyo nshaka kujya abantu dusoreza aha ngaha. Ntabwo Imana ishukana. Aha abantu babanze babyumve. Faranga
iraba deba ndende iki kintu uzakidusobanura nzagisobanura ijambo rivuga ngo nzasuka umwuka w'ibinyoma kuba nyine nzakubwira impamvu Imana yabivuze nyine ndashaka uzatubwira impamvu Imana yemeye ko umuhanuzi yavangirwa kuko ijambo ravuga ngo umuhanuzi wanjye navangirwa noneho rero aho hazazamo n'umwuka wo gushyeshyenga kundi Imana ishyeshyenga abantu ibyo byose uzabitubwira dusoza mbibutse yuko hagati yawe n'ikimana ikubwiye harimo urugendo Imana iravuga ngo uzabyara uzaba ukomeye nzaguhoza amarira ibibwira Mutesi uri hano ariko Mutesi bizasohorezwa akaba ari uri hariya hirya rero hagati yawe n'icyo uzaba cyo harimo n'uruhare rwawe ariko rero ukiri ku ruhare rw'umuntu ntabwo ngiye kubivugaho byinshi hari abantu bavuga ngo ngiye narahanuriwe ngo kandi Imana yivuze ngo irasohoza ariko bibuke ko abantu bagomba kugendera mu isezerano ry'Imana bivuga ngo kereka abava mu masezerano nta mpamvu ivuguruza burya bitewe n'impamvu abavuye mu masezerano ntabwo ari Imana iba yivuguruje ni wowe ubivuye burya ni wowe wivuguruje Imana ntigihinduka ni twebwe duhinduka Imana ntiduhunga nitwe tuyihunga n'ubu uriya mudamu wavuze ngo dusenge ngo iminsi 3 ngo abantu bagaruke ngo Imana bikinga izagaruka Imana ntiyaduta ahubwo nitwe tuyita tukagenda ni imbaraga turi gusaba imbaraga zitugarura kuri ku Mana nawe yicaye ku ntebe y'imbabazi iracyari hahandi aho twahise baravuga ngo nimungarukira nzabagarukira n'umugani w'umwana w'ikirara yo izagara umutima we na wa mwana w'ikirara yaragarutse niwe wagarutse sise wagize rero nibutse abantu bahanuriwe ijambo ry'Imana riravuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa abishakisha gukora imirimo myiza badacogora uwicisha bugufa kubaha Uwiteka ingororano ni icyubahiro ubukire icyubahiro n'ubugingo no kuvuga ngo hariho kubaha Imana hariho kugendera mu nzira no kwizera kutagira imirimo no kwizera nako kurapfuye kwizera ntugire imirimo nabyo birapfuye aho nzabigisha ari naho nzabigishiriza aya maturo mwumva mu bantu bajya bavuga n'imirimo ivuga iyo ariyo n'imirimo ivuga ngo sinjya mvuga amaturo nzabivuga kuri Nkunda Gospel nzabivuga pe urumva Imana ibaha umugisha gatoya François yari afite na gato nari mfite na gato wari ufite turabihuje turabibaha abantu ko dusoza n'isengesho nubwo tuzakomeza wenda n'ibindi biganiro tuzadusoza cyane yego rwose hari umuntu ugize icyifuzo mu kiganiro tumusengera ariko hari umuntu ubuvuze ati hariya barankomerekeje urumva amagambo menshi ntago aburi ibicumuro kandi twavuze ibintu byinshi rero umuntu ushobora kumva tumukomerekeje atubabarire kuko nta wuri ibicumuro mu byo avuga ngo keretse umuntu w'umuhanga farabura umuhanga kandi ikindi reka mbanze ngasubiza ushobora no kuba umuhanga ariko ubwira atari umuhanga agakomera abantu be n'inyoza ukabura umuhanga ariko utari inyoza ushobora kuba umuhanga ariko ubwira atari umuhanga agakomereka no kuvuga ngo abana tubasabye imbabazi mu mwuka n'abakuru tubasabye imbabazi baturuta urumva ahantu hose ntabwo twabura uko dukomeretse mutubabarire ubwo nyine Pastor Valentina reka dusengere mu magambo make reka dusenga Imana dusenyana bya bintu byose twavuze waduteze amatwi aho uri mu mpande zitandukanye zo ku isi duhe n'abantu nimero za telefone mu byibuka twagira ngo dusenge Imana ibyo ari byo byose bajya bavuga ngo amagambo abwirwa benshi ariko akumva na beneyo nta jambo rimanuka rimanukiye ubusa byanze bikunze iki kiganiro twagize hari umuntu cyakozeho hari umuntu keretse umwanya yari yicayemo hari uwiyumvisemo niko nge byemeza ko ari umuntu wiyumvisemo tugiye gusenga Imana rero Uwiteka Imana ikomeye Imana y'imbaraga Imana y'ubutwari Imana y'ubuzima wacu mwiza papa izina rya Yesu tuteje sire fore turabana turacyari imbere yawe turacyari mu bwiza bwawe mu buntu bwawe mu mbabazi zawe uko turabana kozi bawe Pastor Mutesi Pastor François na Uwiteka Imana usenye ibyo gusenywa kandi ushyigikira ibyo gushyigikirwa kure ibyo gukurwa turi imbaraga zaza guhora abantu bakira agakiza bakire Yesu imbaraga zaza guhora abaguye babyutse abajyanywe n'iyi myuka iyobya ubagarure mu izina rya Yesu imbaraga zaza kuduhoraho zaza guhora mu ngo zacu zaza guhora mu bana bacu zaza guhora mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo izo ngizo tuziburisha ibyatuvuzweho n'ibyadukoreweho tubitesheje agaciro mu izina rya Yesu uhereye nonaha ukageza iteka izi mbaraga nizikatugendeho nizikagende no ku bacu ni muri ubwo buryo
dusenge abantu baduteze amatwi. Hari abantu bari imivumo ya krande, hari abantu bari imivumo y'ibiterekero, imiryango yabo yakoze ariko uyu munsi bakaba batarabikoze ndetse bakaba batari bazi yuko ari kibagenda, ari byo bibarwanya, aribo bakura inyatsi, aribo bakura gupfakara, aribo bakura kuruha, aribo bakura gusenya, aribo bakura gukora ibyaha. Umuntu akumva akeneye kuva mu byaha ariko akabura imbaraga zimukura. amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu, garagaza umusaraba, amaraso ya Yesu, akabura agaciro ledefoshe sini amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu, kugisasiro cy'indwara indwara ikawuzenguruka muri icyo amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu, abandi bakiga kubera ko mu muryango hari inyatsi, musaraba, umudayimoni wajya gutanga kweza, hari umudayimoni wajya gutanga kunguka, hari uko bamuterekereye uyu munsi wa none uwo ngo akaba atazi kujya kubiterekera, yaritandukanyije yaramaze kuba umuntu ukijijwe, yaramaze kwakira imbabazi z'umwami Yesu, akaba adashoboye kujya kubitekerera. Uwo nguwo rero muri uyu mwanya ducagaguye imbaraga zamugendaga, ducagaguye imbaraga zamugendaga, ducagaguye dutegesire foregro, ducagaguye imbaraga zitera uburushyi, ducagaguye imivumo itera kure foregro, kuva mu cyaha umuntu agisubiramo, ducagaguye imbaraga ituma abantu basenya, ducagaguye imbaraga zituma abantu bapfakara, imburagihe bagapfa bakenyutse, ducagaguye imbaraga z'umuvumo wo gupfusha n'izina rya Yesu Kristo, ducagaguye imbaraga z'umuvumo wo kutubaka, ducagaguye imbaraga z'umuvumo w'icyangiro gituruka muri izo mbaraga z'imyuka mibi n'izina rya Yesu Kristo, ducagaguye imbaraga zituma abantu bagira abagabo bo mu nda baryama bakajya barota basambana, izo mbaraga tutegesire nazo turazicagaguye, nazo tuzirimbuye ku bwoko bwawe n'izina rya Yesu Kristo, n'izina rifite imbaraga, ducagaguye imbaraga za zindi z'ubukene, za zindi z'ubukene zituma umuntu azamuka agakora akazamuka, ariko kubera ko imbaraga zo muri cya gisekuru zivuga ngo umuntu ntagakire ngo agire arenga, zikaza zikavuga ngo nta wacu wigeze agera ku rwego, manuka wongere uzaho turi, umuntu agakena agahuruduka, izo reforesho, izo mbaraga tuzicagaguje amaraso ya Yesu, tuzicagaguje amaraso ya Yesu, buri mbaraga yose igenda ku muntu watwumvise, buri mbaraga yose igenda ku muntu uri budutega amatwi, netutejesire fore gromeshe sinibirira, yaba igenda ku mugabo wumva ubutumwa, yaba igenda ku mugabo ore fore grome uzumva ubutumwa, yaba igenda ku mugore wumva ubutumwa, yaba igenda ku mukobwa cyangwa ku musore, yaba igenda ku rubyaro rwa, yaba igenda ku gisekuru cye kandi yaramaze gukizwa, turimbuye izi mbaraga tutejesire fore globe, twahawe ububasha bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo. Uyu mwanya dukandagira imbaraga z'ibigirwamana, dukandagira imbaraga z'imiterekero, dukandagira imbaraga z'imandwa, dukandagira imbaraga z'intumano, tutejesire fore globe. Nubwo mu miryango haba hakirimo ababikora bakabishumura bikaza ku buzima bwacu, kandi dusenga Imana bikatugiraho ingaruka, izo nazo turazirimbuye, turazinetralije. Ubwoko bwawe tubishyirishe muri asirasi y'amaraso ya Yesu, tubatwikirije amaraso ya Yesu, tubatwikirije imbaraga z'Imana ikomeye. Lenefoshe sinimini ya kware grome, letuteje sinimini ya, nugire neza ubwoko bwawe mu izina rya Yesu. Kandi dusengeye n'abakibirimo kugira ngo basuke umwuka wera, agenda buzure, anetralize imbaraga z'umwuka zibakoreramo mu izina rya Yesu Kristo. Kubera kukorerwamo n'umwuka wera, agira umugisha mu gisekuru kimukomokaho, ariko ukomokaho ukorerwamo n'imbaraga z'imyuka y'abapfumu n'ibisekuru, n'urubyaro rwe ruhura n'ingorane z'izikarande. Niyo mpamvu dusenze tugira tuti nukibirimo umumurikishirize umucyo mu maso yawe, yumva ijwi ryawe nk'irya Aburahamu yumvise akitwa refore globe, akitwa Aburahamu ari mu rugo rwo kwasi, ari mu muryango wo kwasi, mu bigirwamana byo kwase tera mu izina rya Yesu. Yakumva ijwi akabihagurukamo
agakurwaho za karande. Ko niko dusengeye umuntu wese wari ukibihagazemo akibyizereramo avuga ngo mbivuyemo ntabwo nagera, uwo nawe turamusengeye nk'Uwiteka mu mwana wa Yesu yapfiriye arimo, mu watangiye Yesu arimo, uwo nawe amaraso Yesu Kristo agenda mu bohori. Amen. Urakoze Imana. Data wa twese uri mu ijuru, turakwinginze gutugirire neza kandi ugaruke kuri buri muntu wese. Umuntu wari uri mu mwuka w'ubupfumu umukuremo mu izina rya Yesu Kristo. Kandi abahoze abakozi bawe Satani akabariganyiriza muri iyo myuka y'ubupfumu, ubagaruze ubugwaneza bwawe, bongere bagaruke mu nzu yawe, bongere bakore ibyejejwe. Urakoze Uwiteka, ugize neza. Kumugisha umuntu wese uduteze amatwi n'uzadutega amatwi mu gihe kizaza, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Yesu abamugisha. Imana ibahe umugisha mwinshi. Nimero za telefone mwazitanga cyangwa twazitanga. Iyanjye ni 0788318688. Yesu agumugisha. Nanjye isanjye ni 0788829600. Yesu aduhane umugisha. ushobora kunsanga ku rubuga rwa Facebook, amazina ya Habimana François, Habimana Francis ni ebyiri mfite, cyangwa se kuri 0788548770. Yesu aduhane umugisha. Amen.